njye narimaze nk'ukwezi n'igice mbyaye. Kumva rwari uruhinja rukiri rutoya kandi nararwibyajije narwo ruvukana ibiro 400 ndagenya. Ubwo nzi nuva ngo nzi kugenya igihe bagenyera ndakizi. Yo cyangwa kubyara se mabukwe ntabwo byibuze yazaga kureba. Yabimenyaga amazi iminsi 3 mbyaye kandi turi kumwe mu nzu. Bo ubwo rero byarakomeje. Umugabo ubwo iby'akazi yarabiretse we ari kwinyesebura. Nta gutekereza ati nazanye umugore wa mbere. Mfite no wa kabiri. Harya nzaba uwa mbere ko yananiye kumutunga aho yoweza mutungisha iki? Ntanzu. Umugore rero n'umugabo banyeseburiraga he. Kubera ko nyine yakundaga umuhungu nyine yahise mutiza uburiri. Nasi ukunda umwana wese uko bigendaga. Ubwo rero nje no kubibwira abantu. Nanze guhita mbivuga ndavuga nti byari bi byose nshobora kubwira abantu ko umugabo yaraye kuburira bwanye nari aho arongorera umugore abantu ntibabyemere nibarakashuka kaguye nari nkikije umwana akabakaraguye kaguye ubwo nanje nonama ndi kugatoragura mu kugatoragura mbona ibirenge nzi mu nda y'urugi biri guhinga hari ukuntu umuntu afungura urugi nka gutya mu nda hagasigaramo umwanya munini ubwo rero narafungu narahengereje nka gutya sanga ari kumwe mu ndanze Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Muraho neza mwese abadukurikiye turabashimye cyane tubagikaze mu biganiro byacu. Turabakunda kandi twishimye ko tugiye kubana namwe uyu munsi wa none. Uyu munsi urugendo rwacu rwabaye rwiza cyane turi mu ntara y'Amajyaruguru turi mu karere ka Musanze. Ni mu ruhengeri rw'ibihungi iyo ngiyo iwabo w'ibirunga ndetse na parike y'ibirunga n'undi turangaho. Twahageze ngire ngo uyu mubyeyi hari abantu batamuzi, hari abantu banamuzi n'ubundi bamwumvise cyangwa se basanzwe banamubona. Abashobora kuba batuye muri uyu mujyi ariko batazi amakuru y'umubyeyi nayahe. Abantu benshi bamwibeshyaho bakamubona gutya bakagira ngo ni muto ariko n'umubyeyi navuga ngo ufite abana araza kubatubwira ni bukuri bari kumugira ngo ni abavandimwe Imana yamuhaye umugisha bigenda neza ariko nubwo itangira rye ritabaye ryiza n'umubyeyi unyuze mu bikomeye cyane mbere y'uko Imana imutabara twakoze byinshi ariko uyu munsi nishimye ko ngomba ufata urugendo kugira ngo mbashe kumuganiriza. Hari ukuntu umuganira ukagira ngo ni komedi ari gutera cyangwa se n'urwenya ariko biba biri ibintu bikomeye cyane kuri we ku mutima ari naho mpera mbwira abantu badukurikiye ababishoboye kandi bumva ko bagira byinshi cyane bashobora kuganira nawe baze kumuhamagara byaraza kugera neza cyane reka mbanze mu akanya sasa banza bibwire ibirayi biri he. Iyo ugeze mu ruhengeri ugomba kuba ufite sani cy'ibirayi imbere yawe byagenze gute mbere ko mbibwira katubanze dusenge twiragize Imana turagushimye turaguhimbaje Uwiteka Mana Nyiringabo tugushimye kuko waturenze tuba tugeze isa tugiye mu mugomo kw'abazima izina ryawe rihabwa icyubahiro mwami ngushimiye ko harinze abagaragu bawe bakaba bageze inaha amahoro nabyo ndabigushimiye wabarinze impanuka wakoze Yesu mwiza icyubahiro ni kibi cyawe akanya nk'aka rero nyo guhora ku ngoma ushimye ko twongera guhura amaso ku maso turakwinginze ngo ibyo tugiye kuganira mu Imana Nyiringabo zube hagati yacu uturinde kirogo ya mu izina rya Yesu ibitavuga Imana ntibigaragare hano mu izina rya Yesu mwabe Imana Nyiringabo uze udukomeze kandi uduhagarare ari wowe twiyoborera kugira ngo izina ryawe rihabwe icubahiro mperetse mwami n'Imana n'abari kutureba bose n'abaduteze amatwi kugira ngo basange bagirire neza. Hari abafite ibyifuzo bitandukanye ugenda ubikemure, hari abafite uburwayi bukabije abo wabakiza kuko uri Dr. Boss izina ryawe rigahabwa icubahiro. Hari n'abandi bafite ibibazo bitandukanye uri hagije nk'Imana ishoboye byose izina ryawe rihabwa icubahiro. Ngahero nyagora ku ngoma turatuje ngo nubane natwe ntabe ari wowe izina ryawe rihabwa icubahiro. Ibyo tuvuga byose tubivuge twize kuko ari ushoboye byose niko dusabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Cyubahiro ni cy'Imana kandi abakunda Imana n'abayubaha Imana bagire neza cyane. Ari uburyo runaka dukurikiyemo ushobora kubabaye kubera ibibazo runaka wizera Imana kandi ubuhamya bw'uyu mubyeyi ndizera ko baraza kugukomeza kubera ko hari ibindi byiringiro baraza kugusubizamo nyuma ikintu kiganiro uraza gutanga igitekerezo cyangwa se n'ibindi
runaka biri ku mutima wawe kugira ngo bize kugenda bifasha nawe abandi bantu badukurikiye. Uramutse ushaka kuganira natwe kuduha inkuru ubuzima ubuhamya, watwandikira cyangwa duhamagara kuri izo nimero zacu zazanditseho ngaho. Turizera tudashidikanya ko biraza gufasha abantu. Abantu rero bashaka kumenya sasa rero bakabona bamwe barakuzi bari ntibakwibuka cyangwa se muherukana na kera cyane. Ninde mama nde? Nitwa mama Souvenir ku izina ry'umubyeyi, ariko amazina rusange hari izina bwite hari n'izina rusange cyane. Nyirabatagatifu Everine guteranya hiri sirino arabwenge. Abantu rero bose arabwenge baraza kugenda bisobanukirwa impamvu yabyo. Nyirabatagatifu Nyirabatagatifu bose se Nyirabatagatifu ni mbese izina ubundi ni ryo muntu izina ni ryo muntu arabwenge Nyirabatagatifu. Ababyeyi rero bakunda kwita bitewe n'impamvu bavuye kuba kwise Nyirabatagatifu kubera iki? Kubera ko nari umwana witondaga kandi navutse ku munsi w'abatagatifu bose. Wabyirukiye muri Kiliziya Gatolika hari ryari? Ntago nyibuka umwaka kuko ubwonko bumaze gusaza. Ego. Ariko ndibuka ko icyo gihe heraga amasaka n'ibigori ku irembo. Ku irembo ukwezi ko ntukwibuka ukwezi umwaka wo mu mwaka ni nka za 60 na kangahe? Aya ntukabeshye. Kuko ariko iyo mbaza imyaka mfite cyangwa nagize mbara 70. Impamvu mbara 70 ni iyi nkuramo iyo bobo wabare iyo burushi iyo burwayi mbese hagasigara iyo mfite bwite. Ni ukuri ubwo divise par de. Ndishima cyane iyo nahuye nawe kubera ko nubwo tuganira ibibabaye cyane rimwe na rimwe no kwihangana bigatunanira tukarira, ariko nishimiye kongera kugaruka guhura nawe. Imana igumisha kwemeye kutwakira. Shime n'abantu wenda bagiye kumenya mbere byashize, abagiye babana nawe bo mwagiye muganira, abagiye kugira inama n'abandi bagiye bagusenyera mu bibazo runaka bikagenda bikunda. Uyu munsi Nyirabatagatifu ni muntu ki umurenda utamuzi ugiye kubona bwa mbere kujya gutuze kuganira tuziranye? Onde Nyirabatagatifu Everine arabwenge ni umumama ufite abana bane yabyaye. Yego. Nibyariye ubwanje. Hari narabibyajije usibye uw'imfura nabyariye kwa muganga. Narabibyarije, narabibyaje, ndabyagenya. Mbese ubwo nubundi bamya turaza kugaruka. Abana bane bose muri kumwe hano. Bose turi kumwe. Bariga bimeze bite uyu munsi? None bimeze bite amakuru y'abana? Umukuru ari muri secondaire mu wa gatandatu. Nibavuga ngo ni 92 ni bari ngo iki? 12 years. Hari gutyo nyine mu gifaransa nyine nyine. Yego. Bo babiri bamukurikira rero bari mu wa gatandatu barakora icya leta uyu mwaka. Amashuri abanza. W'amashuri abanza. We ari mu wa gatandatu amashuri yisumbuye. Eh wari muri secondaire mu mashuri yisumbuye mu wa gatandatu ubwo ejo bundi mu kwa karindwi azakora ikizamini cyo kubona diplome. Yego. Ikintu ngira ngo turaza kugenda tuganira tugarukaho mu buryo burambuye, ariko abantu bagiye kudukurikira ku nshuro ya mbere tubabwira ngo mukande subscribe ibintu bize kugenda neza kuko biradufasha cyane kubona ko turi kumwe namwe tukagenda tujyana badushyigikira abantu bose aho bari mu mpande zigiye zitandukanye. Biraza kugenda neza cyane. Uyu munsi aho buri muntu afite inzira y'ubuzima agiye anyuramo ishobora kubera abandi bantu ishuri cyangwa yamubera ibyiringiro by'ubuzima cyangwa se n'isomo ryo mu buzima. Ni umubyeyi utangiye ubabwira ko uyu munsi wa none ari umubyeyi w'abana bane, ushobora kubona gutyo ukabona ntibishoboka, ariko iyo urebye n'abana be ubona ari we mwana ahubwo, kubera ko hari ukuntu Imana igenda ibikora rimwe na rimwe mu bumana bwayo bikagenda bishoboka cyane. Mbere ya byose muri iyi minsi umuvugabutumwa navuga nk'umuntu w'umunyamasengesho umuhanuzi w'Imana, ubundi ijambo muri iyi minsi rihari ni irihe kuri wowe? Genda mbere yuko dukomeza wagira abandi ijambo bwira abantu mu byanditswe byera. Nzi ko udahwema gukurikirana kugira ngo urize kutubera urufunguzo rw'ibyo turi buganire byose. Ijambo ni kubabwira kuri uyu munsi abantu badukurikiye ni iryo gusenga ubudasiba.
ariko noneho hakazamo password ivuga ngo dukiranuke. Nitumara dukiranuka rero twizere tunasabe. Izaduha ibyo dushaka byose. Ntabwo iki gihe turimo ari cyo kudamarara ngo twibagirwe gusenga. Ubwo turi mu gihe cyo kurushaho gusenga. Ku buryo n'uwasengaga rimwe asenga kabiri, wasengaga kabiri, wasengaga gatatu, wasenga kane, mbese ubwo ni uguhindura isengesho muri make. Igikomeye cyane ni ukumenya ko Imana ari isumba byose kandi ukayiringira, ukayitunganira bikaza kugera neza. Reka nshaka ko twinjira mu kiganiro gutya rero. Mama Souvenir, ngira ngo Souvenir afite imyaka ingahe ubundi? Ubu yujuje 19. Ubwo mubyeyi afite imyaka ingahe? Nari mukuru, none se hari umwobo udahisha ufuka. Nari ndi mukuru, nari mfite imyaka 17. Icyo gihe nyine ngo ntabwo byari byoroshye kuri iyo myaka. Wavukiye hano i Musanze n'ubundi cyangwa wagira ngo twinjire mu buhamya nyirizina? Navukiye n'ahangaha ndikavukire, ntabwo ndikavukire hano mu mujyi ariko ni mu Ruhengeri, ubu ni mu Majyaruguru. Mu Ruhengeri rw'Ibihungi. Niyo mpamvu abantu bose badukurikiye tubabwire ngo mwikaze mu biganiro byacu, kuko uyu munsi ni ikiganiro nshaka ko kiza gufasha abantu bose badukurikiye. Ushobora kuba ukijijwe cyangwa udakijijwe, uri umukristo cyangwa se utari umukristo, cyangwa se udafite kwizera na kumwe, ndizera ko hari icyo uraza kwigiramo uyu munsi muri iki kiganiro. Umenye ubwenge ngira abatagatifu, nyine ngo hari inzozi wari ufite mu bwana bwawe, ubundi wabyukiye mu muryango ukijijwe, agakiza kawe ubundi inkomoko yako ibiyihe, yenda tuhereye ku gihe wamenye ubwenge usanga mu muryango, twagiye tuvukira ahantu hari umuco utandukanye, kwizera gutandukanye, wowe byari bimeze bite icyo gihe? Naravutse nsanga ababyeyi banjye ni abakatolike. Pe. Ubwo nanjye nkurikira iyo nzira nyine. Ubwo noneho ndahabwa, ndabatizwa, ndakomezwa. Uyu wakomejwe rero uba uhawe imbaraga za Roho Mutagatifu. Niko mu rurimi rw'abagatolika bivugamo ni imbaraga za Roho Mutagatifu. Mu rundi rurimi ni imbaraga z'Umwuka Wera. Ubwo rero namaze gukomezwa, burya iyo bagusengeye wakomejwe, izira mbaraga koko ziba ari ukuri, Imana iba yaziguhaye ziba ari ukuri. Ubwo rero byarakomeje, ndakomeza nsengeramo. Ubwo kuba uyu munsi mvuga ngo narakijijwe, byageze aho kubera ibibazo nahuye nabyo, numva nta handi hantu naruhukira ntagiye muri ADPR ngo mbese naruhukiye muri ADPR. Umugabo amaze kubona nyine ngo ndashaje nyine kwaje. Turaza kubyumva. Nawe ushobora kuba umugabo aragutaye ku mpamvu runaka, ariko najya mbwira ngo Imana iragukunda cyane aho uri hose. Icyo gihe ku myaka 17, ni iki cyatumye ushaka hakiri kare ko wumva ari ibintu bidakunze kumvikana cyane? Ubuzima bwari ubuhe bwatumye ufata icyemezo cyo kujya gushaka kare? Byagenze gute ubundi iby'ubuzima? Najya nguha umwanya ubundi sasa abantu badukurikiye nabo bakumve neza cyane. Nta buzima bwiza bwari buhari, kandi niyo wabaguze nko muri iyo myaka wagezaga 18, 19, ukumva ko warase nta mugabo ukibonye. Ariko noneho hari n'ibintu byitwa za karande zo mu miryango, nabwo bakajya baravuga bati urugo rwanyu rubamo za karande, ntimuzashaka, ntibyararangiye, nta no kubyara. Ubwo rero naje ndumva ibyo bari kuvuga byo mu miryango, ariko nanjye nareba koko ngasanga niko byari bimeze mu miryango. Ubwo mpita njya kwinyesebura hakiri kare. Byari byoroshye mu rugo, barabyemeye, babyakiye gute kumva ko bigomba kugenda gutya? So umuntu wari mugiye gushaka nawe yari muntu icyo gihe kumva warukira umwana wenda utaramya n'ibintu byinshi cyane? Mu rugo bagomba kubyakira. None se bari banyoroye ngo ndike masaba zanjya kuri Noheli? Ntabwo nari itungo ngo baranyoroye ngo bazanje. Yari muntu ki ubundi umukunzi wawe icyo gihe mwakoze ubukwe se byagenze? Wapi Dani nijoro kocyo. Twinjire rero sasa mu buhamya bwawe, ngira ngo ubuhamya bwawe buzingiye hose ni mu rushako kugera mu rugo ku myaka 17. None se kubera twavukiye mu cyaro, nari nzi gukora, nari nzi kuboha ibirago, nari nzi guhinga nkihariko ibijumba bitera nkajana mu isoko, nkigurira amavuta. Hari amavuta aguraga 100 yitwaga Bebe, nkayagura nkisiga, mbese arabwenge nyine. Mbese ni ukuvuga ngo nakuze nzi ubwenge.
utagira ngo nizina harabwenge ngo ryaje ejo cyangwa ejo bundi ni ryakera nari mfite ubwenge kuburyo niyo mama yajaga guca inshuro ibyo yazanye namenyaga kubigaburira burana nari nzi kugabura bye kandi bakanyemera barumuna banje kubera ko byageze na mukuru wanje arapfa siga abana bane babiwacu nabo ubwo nabwo ruba rubaye urugamba ubwo bose nabo nkaje ndabarera gutyo nyine njawe wari mukuru usa ni nkaho nari ndi mukuru kunda abana ubwo fatiraho nyine urwumva ko nagiye nzi mbese ndi arabwenge kubaka urugo nuwo ari muto ariko ubwenge bwo kubaka urugo ubwenge nari mbufite ariko ubwo mwishuri bwari bwaragiye kera tu kwiga nta wari barabihagaritse kubera ubuzima bwumvikana bwari bugoye cyane mu kugera mu rugo ubwo ubuzima bwatangiye kugenda gutesa imibereho yari igihe ko wumva ku ruhande rwawe hari ibintu byinshi cyane wabonaga bishya mu maso yawe nubwo wenda hari byinshi cyane waruzi ibintu bishya urebye nko guhinga kwirirwa mu murima kandi wundi wacu twarahingaga kuva mu gitondo kugera saa sita ahandi hari uguhinga kuva saa kumi n'ebyiri za mu gitondo ugataha saa kumi n'umwe amaboko gabaye uduti mbese hari imirimo myinshi cyane kandi ivunanye ariko ndavuga nti nta kundi tunagezeho byarangiye nta mpamvu yo gusubira inyuma yari yarubatse cyangwa nta nzu yari afite twabanaga na nyina mu nzu muri batatu cyangwa hari n'abandi bavandimwe muri banaga icyo gihe be n'ababyeyi be yenda bose bari bimeze bite hari hariho mama we na mushiki we ubwo bari batatu mu nzu naje ngenda ngiyeyo mba uwa kane mu nzu imwe y'ibyumba bitatu na saro ubwo uri kumva amabuke twabanaga mu nzu twamaranye imyaka ibiri duteka inkoni imwe iyo myaka yindi yose yiyongeraho turi mu nzu imwe na none umugabo ntabwo yari yarubatse yanze kububaka ngo ntayave iruhande rwa nyina turakoma ndihangana impano kwihangana nari nyifite tu nshinga icinya ku kindi ndavuga nti ni hahandi tu niko zubakwaga mukimara kubana ubuzima byenda bugenda buhinduka we ku ruhande rwe urukundo rwari ruhari bimeze bite ubundi ndagira ngo twumve ubundi ubuzima isomo cyangwa se ubuhamya bubi bwatangiye kuza ryari ko n'ubwenda bwari bubayeho nabi n'ubundi bitari ibintu bishya mu maso yawe byari ibintu wari usanzwe n'ubundi wiberamo mu minsi itandukanye ubundi twamaranye ukwezi kumwe atangira kunyanga ariko kunyanga kwe byari biturutse kuri nyina nyina aravuga ati kuki uzanye umukobwa w'umukobwa kashaje ubundi katazanabyara tazamenya no gukora urana umugore wazanye wowe ati yuza n'uwinaha ingahe iwacu muri nyabihu hari ikibazo cyari kuba gihari ubwo rero umuhungu nawe kubera yari umwana umwe ahubwo ni umuhungu umwe ibyo nyina amubwira kumva ari byo koko ubwo rero wenda nk'urukundo yari amfitiye wenda muri mu cyumweru cya mbere bigenda bikatuka bigabanyuka ngo mama yambwiye ngo urashaje ntudukwiranye ubwo bijye biza gutyo mbese urwango ruhera aho ngaho kugera ngeze mu zabukuru watekereza gute wowe wakubwiraga gutyo mama kuko se mwabanaga gute kugira ngo sose rero ndabona abantu bose yenda mu mibereho yabo hari ukuntu yenda iyo babaye na ba nyirabukwe hari ukuntu bumvikana cyangwa se hakazamo amakimbirane we mabukwe yajyaga kubwira yenda ibiki nk'ibyo ngibyo ubundi ibintu byatangiye kuba bibi cyane mu buhe buryo ubundi ahantu byatangiye kuzambira umwana wa mbere ari umubyara w'umukobwa wa kabiri ari umukobwa wa gatatu ari umukobwa baravuga bati rero mu muryango wacu iyo wawujemo bwa mbere ubyara umuhungu iyo utabyaye umuhungu rero uba waciye umuryango ubwo banyise uciye umuryango mbese ubwo ariko ubuzima ndabwakira ubwo nanjye nagira inda nkaba nzi ngo ndabyara umuhungu umukobwa ndavuga nti ariko bose ni abana gusa nari mfite n'impano yo gukunda abana nshingiye kuri abo ba bakuru banjye nagendaga ndarera ubwo nakurijeho gukunda abana ndavuga nti ntabwo nakwanga abana banjye burya umwana yakuvuyemo mbese biba ari ibindi bintu bikomeye ntabwo upfa kwanga umwana wawe ndavuga nti nzanagwana nabo tu ubwo rero akomeje kunyanga nyina arambwira ngo nasohoze undi mugore yaramusohoza nawe amuzana aho muri ya nzu twari turimo
tubatubayemo abagore batatu n'umugabo umwe. Ubwo ariko urukundo rukumva ntabwo rwakomeje kuhaba. Ubwo n'uwo munsi amuzanye wari ufite abana bangahe yenda mbere y'uko ibyo bijya kuba, umugabo se arabikubwiye? Ubundi iyo nkuru yo yatangiye gutangira wenda n'abantu badugushya babyumve neza? Ni ukuvuga ngo abana bose bari bahari, nari mbafite, azana uwo mugore wundi yazanye. Umaze kubyara kane? Uwo mugore wundi yamuzanye, abo bana bose mbafite. Ariko umutoya yari gatoya nyine cyane, ntabwo yari mukuru, yari gatoya. Ubwo turakomeza tubaho ngaho, ariko ngashinyiriza tu none se nenda subira iwacu. Wasubira iwanyu n'abana bane, ubwo sisko cyangwa nyoko wakwakira we, byaba bimeze bite? Si byo ko uwo munsi yari yamuzanye nyine, nari narapfushije mama, ni ukubabona agiye gushingura. Iryo joro azana umugore arara ari kwinyesagura nyine, njye ndi kuririra mama yapfuye. Ubwo icyakora yagize amahirwe make, uwo mugore bamara icyumweru kimwe, ubuyobozi buramwirukana, agenda asubira iwabo. Umuhungu nawe aba nk'uwihisha ari gukwepa ngo batamufata. Ubwo biza kurangira batanamukurikiranye nyine, birangira bityo. Ubwo nyuma yaho yatunze nkabo nakangara, abo yatunze noneho ntawarubara. Dore ubu n'ubungubu bafite umugeni yitwa umugore wa kane mu bagore afite. Wakurikiye uwo nguwo wagiye, we yagize amahirwe babyarana umuhungu. Ubu bamaze nk'amezi arindwi batandukanye. Ubu noneho uyu munsi afite umugeni. Wagiye gushyingura mama wanjye? Wawe? Ko yatangiye gushyingura nyirabukwe kandi? Kandi yari ari kwinyesebura. We kuki mutajya nyirabukwe? Ko impamvu atagukurikiza ari iyihe? Icyo gihe ntaho yambwiye impamvu, kuko nta nubwo twavuganaga. Ubu ni ukuvuga ngo narateze amanuka nza kureba ibyabaye, nawe ategiye ahitira ko ku magare kugira ngo aje kureba umuhogoza yakubonye. Ubwo rero ukumva impamvu atamperekeje, ni uko yari afite gahunda yo kurongora undi mugore. Ubu rero nje nari naramaze guta agakino, nari nashaje. Rega umuntu yafite iminkanyari nka muno nk'icumi, ubwo badashaje ku myaka 17, 18, 20, 25, uvuga ko ushaje ugendeye ku cyenda. Kuki yabivugaga gutyo kandi azi neza ingano y'imyaka yawe? Impamvu yabivugaga nirwanagaho umucaro, nirwanagaho nabona ikiraka nkagikora njenyine, naba nahashe ngahaha njenyine. Ni ukuvuga ngo byari ndongorana itunga. Niko bigahunda zari zimeze. Ubwo rero muri ya mihanga yo kuvuga ati dore nacukirenje n'indahekana n'iki, mbese byose akaba ari njyewe bihangayikisha. Noneho no kuba ntumvikana nawe na nyina, ntumvikana nawe noneho no kunyanga kwe, mbese bigatuma mpangayika cyane. Uzi ko burana ifite ibiro 37. Ukumva ntatari meze nk'umuhobobo icyo gihe. Ariko rero yari ari mu mavuta. None siko yabivugaga nakwiraba gutya ibyo avuze ngasanga nibyo. Yavuga ati nta kibuno ufite, dore ikibuno cyawe kimeze nk'icy'abashoferi baje mu Mombasa. Nareba nka gutya ngasanga n'urubaho. Avuga nabwiye umugabo ari mu mavuta yari yarebye. Ibyo yavugaga byose nasangaga ari byo, kandi nkabona nanjye ndashaje. Nubwo buzima bubi bwo mu cyaro nyine. Inkuru yo kwezaho undi mugore uvuye gushyingura mama, wayimenye gute? Byagenze gute ubundi kugira ngo ujye kumenya iby'ubwo kigero ishyano ryari ryaguye mu rugo rwawe? Nubwo nabimenye mvuye gushingura ngeze mu rugo, nsanga hari umugeni. Ariko ntabwo mbese ntabwo nigeze mbimenya, ahubwo nkiri kwa papa numvaga umutima ntameze neza cyane. Nkabwira papa ndi papa ko ndi kumva meze nabi, bimeze bite? Ati ni urupfu rwa nyoko ati birashira. Naho kumbi umuhungu ari kuyinyesegura nje ntabyo mfi ntabyo nzi. Ubwo rero naratashe ngeze mu nzira mpura na mabukwe n'uwo mukobwa bari kumwe ariko ntamuzi. Ngiye gusuza mabukwe mbona ntago anyitayeho, numva ko hari bya bindi bisanzwe byo kunyanga nyine ngo ndashaje. Ubwo naje gutaha ngeze mu rugo, hasize nk'iminota nka 40, nabo mbona bageze mu rugo. Ariko akinjira mu rugo buri Imana yantoranyije hari kera cyangwa yampaye impano kera yo kwerekwa, niko nabyita. Noneho ubwo bakinjira mu rugo, mbona umukobwa aje ashoreye mabukwe yikoreye ibirayi. Ndavuga ni uyu mucina ha kutabayo ku muntu mutoya yikorera agashorerwa n'umukuru, nubwo yaba agiye gusaba amazi ahantu runaka ko yikorera akamushorera, uyu we kaje atikoreye akaba ashorera mabukwe wanjye, bimeze bite? Numva umutima urandiye.
nubwo nibwo bazengurutse kuko twabaga mu nzimwe nyine nsohokera nkano bo bagasohokera hano ubwo nibwo babirindutse bageze nkari ahijya kuko inzu ziri haruguru umuryango wa saro wabaga uri hano n'uwiri ahijya mu gikari ukabura kubira ukaba wakwinjira ukahita usohokera ko nta hantu uri burakatana hano rero numva aravuze uwo mukobwa ngo nuriya si ngo mbonye uri kurobanura ibirayi numva umukecuru aramushije ngo nako ngakora ngo kabyaraga abakobwa gusa ubwo nahise numva bimbabaje ubwo kubera ko nari nshinzwe ingo icumi nayo baraga nari nshinzwe imibereho myiza y'abaturage mu mudugudu ubwo mpita mfatika yo urwumva twaragabanya amazu komite yose y'umudugudu twaragabanya amazu ubwo rero mpita mfatika ye n'ikaramu kugira ngo nje kumenya umushitsi winjiye mu mazu yanje ubwo mbese ubwo nayita mwisibo uyu munsi ni isibo yego cyaba nyumba 10 nyumba 10 cyo gari uwo mudugudu ubu rero hari mudugudu na sibo ubwo nje nari nyoboye nk'isibo mbese y'amazu 10 yego bo ubwo rero nafashe ikaramu nikaye ndagenda nikangende mubaze icyamuzanye mbese menye ngo dufite umushitsi waturutsana je atagira ikibazo ugasanga ahubwo mu buyobozi bwo hejuru baravuze bati nta kibazo nta ugeze utugerazaho ubwo naragenda boza nti witwa ndaye muko igira ngo ngo bazamabukwe nahise numva icumi riguye mu nda bazamabukwe umukecuru n'uyu muntu n'uwe ngo yakwibwira se ngo ni umwana ngo nta bwenge afite yana bagwe uruwahe ya mukoko utari kumbwira ntarega nje ndi kubarura binjiye muraya amazu n'igihe uzamariramo n'igihe wahagereye nitwa nyira hari mana telefone ya mbese nk'umugeni uri kwirya none se ubwo ukunzwe na nyoko ubukwe n'umugabo agukunda ubwo nitwa nyira hari mana telefone ya ndandika waturutse he niba ari umurenge wa muko yambwiye ni mu murenge wa muko mudugudu ni kabudundu ndacawibuka ngo naho ngaho ngo mu mudugudu wa kabutundu none uzamara hano igihe kingana iki wahageze byari wego kwe ubu si wahigi buhamaze ngo wakikubaza ngo wakimenya ngo nanje ngo nzamara nk'igi buhamaze ngo nzanagikure ayo wowe numva nshitse amabere neza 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 ariko ubwo umugabo yararyamye yaramye kubera nene namushakiye akazi ko gukora ku munara w'iyo hepfo yo kuyiwe umukobwa ubwo yakazi yabaye yamushakiye n'akazi mu buhe buryo ubu naramugusukuntu namukundaga pa buriya nta n'undi mugabo nakunda mu buzima bwanjye ubwo byarahindutse nahindutse isugi n'isubiyeho ubwo nene namushakiye akazi biturutse ku kiki byagenze gute kugira ngo impamvu namushakiye ako kazi byabaga akavuga ati nta nicyo wigeze umarira nakuzanye nzingi wanyu bazampa akazi none barakanyimye ntako bampaye atahubwo kubwiyo mpamvu ibyo wakora byose ntago tuzasazana nuvuga ngo iryo sezerano yari yarimpaye nararibitsa nuko tutazasazana ndavuga nti none ntabikomeje kwanga ubwo bigeze aho nyina barabwiye ati rero wowe uzashaka ishoka unamwice wizanira undi ati reba muri iki gihe uri kuzana umukobwa ahantu bakaguha inka bakakubakira ibintu byinshi ubwo rero nawe arabigerageza ashaka kunyishisha ishoka nari ntwite ndarameze 8 n'igice ubwo rero imana yahoze inkunda kuva hehe kera ntaragurusora imana yarankundaga noneho ubwo ashatse kunyishisha ishoka gutyo ari mabukwe wamuhaye itegeko ubwo ni mama we ni mama we wari wamubwiye ngo abikore nyine noneho bakirengagiza ko wenda ashobora gufungwa mbese ibyo byo kuba ngo burafungwa n'iki ntabyo batekerezaga kuko byari ibyigenge muri yo nahita muri ako kagari byari ibyigenge gusa ubwo naje guhungira mu cyumba nararagamo umugabo narankurikirana n'ishoka kuko nahise nkubitamo agapata kacomeka urugera rwasa ishoka yari yayimuteguye ishoka nyashoka ifite nka 15 ubu 15 harimo n'umuhini umuhini gurukwako ishoka ni 15 iriya yasi kuko iyo wasi ufite imbaraga urasi ishoka ikinjira iriya yasi ngiga zikomeye ye niyo noneho ubwo hejuru arakubita noneho imana irahambera sinzi umwana wahise aza kurahura asanga umugabo afashe ishoka atinda nakwica umwana basubiye mu rugo abwira se ati
nsanze wineza ari kubangara bica ise nawe yari yisomeye akayoga baraje ahageze asanga umuhungu yicaranye ishoka atindana kwica umugani kwa mama anari kuvuga gutyo nuko ubwo rero mbe nibi biba bifashe urugi gutya ibi biba bifashe aka kantu byose byari byavuyeho biri kuregarega ariko hasigaye kagafata naco metse kahuye hariye kubyo nubwo urugi rwagwa rwose rwagukorwa akabaye ubwo uwo mugabo nawe ahageze abona kunkiza atarabishobora nawe yitabaza abaroko defense ugihabaga abaroko defense bambaraga imyenda z'imituku ubwo nibo baje kumwaka iyo shoka ubwo imana ibikinza akaboko gutyo ubwo ibirandengiye mvo ndarukisimbutse nta kintu mwari mwapfuye namba nta kintu twe twapfuye kwari kugira ngo kwirukane ntabwo na kibazo nuko ntari narabye abahungu kandi naranze no kumushakira akazi byari ibintu bibiri muri bene wanyu babakire bavugaga abakire si bari bakizehe usibye ko nyine tunamenyana yakoraga kwa musaza wanje ubu tukamenyanira aho ngaho barakeze cyose zaramihobo ntabwo bari bakize cyane ubwo ibyo birarenga umushakira akazi kugira ngo ugire amahoro wubake zikuntu namukundaga ariko buriya muri nje numvaga mfite urukundo rwo gukunda ariko we nta nkunde none si ntihashize nagiye gucumbikana kuko naravuze nti ndararana nawe njya gucumbika buraca ngaruka mu rugo ndizana nta nunzanye kandi turaryama nijoro none ese ko zuba kwa gasi yamaze kuhasenya murasana muraryama none mabukora bose yavuga none si ntuzi ko niyo urugusezerana n'umugore njye ntabwo nari narasezeranye ubundi urugusezerana n'umugore masezerano avuga ngo nyine ntakunde gusimana yari yarampaye yari yantayemo umuntu witwa kwihangana yari yaramunsi iyo mpano nayo ndayifite yo kwihangana ubwo rero yatumaga nihanganira ibyo byose ubwo rero naje kurusimbuka ntiyabakinyishe ubwo bintera gucira amaboko urubanza ndavuga nti kuki ataje kuntabara kandi yari ahari ubwo bwarakiye mu gitondo muregera umuryango ibyo byanabaga nyoko kuko ari hanze ahari nyine atavuga cyo yego ari wari wakoze diru nuko ubwo baravuze ati kanigendere ku irembo ntarebe uko muricana aho kugira ngo atabaze ngo kanigendere ntarebe uko muricana ari mu mutima bihita binyemeza ko ari we uri muri gahunda ubwo noneho bwarakiye mu gitondo maze kugera mu rugo ubwo urikumva nari nagenda zandahekana zose barazinkurikije ngo nizeze ko raraho naraye n'inzara yose niyo ndanari mfite igeze mu menyo ubwo nibwo byaje kurangira nka saa yine ndavuga nti ngomba kurega naratinye nindega umugabo aransogotesha icuma nijoro ntabwo kandege mabukwe mbikure ku mugabo mbishyire kuri mabukwe mabukwe namurezi ikirero namureze impamvu yatumye atantabariza cyangwa se nkankize mu gihe nari ngiye gukubitwa ishoka ako kanya yahise ayisobanura ngo none singa igisebe cy'ishoka niki giti ni kimwe ngo njye namwakaga ishoka ndi kumuhereza igiti ngo arica kubitisha nico yisobanuyeho nta kindi umuryango uhita umubwira uti rero umugore ufite indi meze gutya ntago ari uwo gukubitwa n'igiti cyangwa se ishoka no kuba wamwakaga iyo shoka ngo akoreshe igiti nabyo ni ikosa wakoze byose byari yabikoze ntabyo yakoze nyine kwari ukwidefanda nuko baravuze ati no njyewe ati si ubundi igisebe afite kiri hehe niba iyo shoka bataye imwashije yari kuje kurega iki ko nta n'igisebe afite ati kandi ni mpamvu igisebe cy'ishoka ntari kimwe n'ik'igiti kuko yaravugaga rero simbe namunyomoza ngo wenda nawe ndari kwitaratambyaho cyakora byaje kurangira we na nyina babahamye babaca 70,000 mu muryango uri kumva zabaye inzoga z'abagabo noneho ibyo kuba nko nari nkoze ako kantu noneho biza kuba urwango noneho rw'urunuka 100% nyina aramubwira ati rero kuba waruvuze ngo ninje wakubwiye ushaka kumukubita ishoka cyagiye nimugoroba wabaye igicucu nta n'ubwenge ugira wowe ugomba kuyimwasa utavuze cyo kumaze avuga ngo ninje warukubwiye si ubwo waruvuze iki ko nta bwenge ugira atushaka icuma ari tuzakoresha nico kizabigenza neza Mana irankunda buriya yahoze indengera kera buriya hari ikintu nibuka Imana wenda yaba inyibukiraho nanje abo bana baba mukuru wanje nareze bane narabareze ari batoya nkaja ndaja muri centre ubwo ishuri narivuyemo nkaja kubafatira igikoma ibidodoki n'ibijumba n'ibirayi bicucumye bimeze ukuntu nirirwaga mpetse nuvuga ngo natangiye kwimenyereza hari buheka kera nuko ubwo Imana ibirandenge mba narusimbutse gutyo noneho ubwo muri ico gihe apanga kuzantera icuma noneho
umwana yaramaze nk'ukwezi njya nari maze nk'ukwezi n'igice mbyaye kumva rwari uruhinja rukiri rutoya kandi nararwibyajije narwo ruvukana ibiro 400 ndagenya ubwo nzi nuva ngo nzi kugenya igihe bagenyera ndakizi yo cyakubyasa mu kwena nubwo byibuze yasaga kureba yabimenyaga maze iminsi 3 mbyaye kandi turi mu kumwe mu nzu nabwo akabimenya ko nkarabije umwana rize uko baratubwira ngo gukarabye umwana wavutse ni iminsi 3 ishize avutse ubwo rero we yabimenyaga ruko nkarabije uruhinja rurize kandi turi mu nzu imwe yinjirira nanje nkinjirira hanga uvo nari narabaye igisima nari n'inyamaswa tu umugabo wawe se yavuye umugabo se yavuye igatano avuga ati wenda nguri cyaho ujura bindi umwana cyangwa si wenda mituweli cyangwa iki ubundi umugabo utaguri umugore ingobye ubwo menya ko wahejeje byarangiye bisha ne baryaguye ubwo mbese byarangiye byapfuye kera na kera hose ibyo byose birenga vuye kumushakira akazi kugira ngo ukunde yubake cyane kugira ngo ndebe wenda ko nagira amahoro wabigenje gute kugira ngo ubonere akazi akazi ukuntu nakamuboneye rero hari umugabo wari ufite saraho mu gasantere twe dutuyemo yitwaga niyo nshuti ndabwira nti rero mu rugo bimeze nabi mubwira ubuzima ndimo bwose n'utwo ndiye n'uburyo duhita tunyoyokamo ndabwira nti rero ikibazo nyamukuru gihari uyu munsi nuko ngo ntamusabiye akazi none nta hantu weho kundaga kuja mu ruhengeri wazabona akazi abaravuze ati rero hari abantu bari kuba kumunara mu muko umubwira azaze mujana aje gukorayo ndavuga nti wenda hari nabantu uhutseho gakeye umugabo ubwoba ndamubwiye nti niyo nshuti yambwiye ugomba kugenda akakurangira akazi ahantu ati none siko ntatike mfite kandi ubwo nari narifi nari nifite ihene ndayigurisha mugurira igare igarara akaje arikoresha ntagire n'igihumba cyuru yagare biza kurangira rigurishije ababaye masikini none murabona vuze nti rero ntubwo ari kubwerabwera gutya kantekere imitwe mubyara wanje mubwira ko umugabo bamufunze bari kumuca 30,000 none ibyo 30 namara kubimpa nongereye ntaratazengure mbese namugoragoye kera ubu uyu munsi nabwimana ngo nibone izamu nagura ngo imungarurire izanyereze nta inyuri izanyuri ubu nico cyifuzo nabwimana kuko hari igihe umuntu avuga ngo yanga izabanye ngo ntago zipfa gutana nibiki ibintu nibyo ngibye ariko njye narebwiye ngo nibo nizamungarurira ngo nongere mbane ne nk'umugore n'umugabo izanyeze ntahe nubwo nico nayibwiye kandi yaracyumvishije ubwo rero byarakomeje katuri aho ngaho azana umugore we noneho ubwo aho ngaho ibyo akazi karabonetse akazi karabonetse nyuma ararenga ati zana umugore icyo cyo kuzana umugore icyo cyifuzo cyo uwo mugambi bawucuze gute niba ntabwo nzi ukuntu bawucuze ariko nyine yahoraga ari kuvuga ati mbese uzana umugore wa kabiri wari kubiki gutyo nako kuko nahoraga ari kuvuga mbese wehe uzana umugore wa kabiri nako ngako yahoraga ano nakibagiza ko nta n'inzu agira nta na tuwareti agira ubwo nawe akagenderaho nyine umwana umwe w'ikinege rero w'umuhungu ubwo urikumva nyine abamukunda kandi ibyo bamubwiye akabigenderaho ubwo rero akazi yaje kukabona bamuhembaga 75,000 ku kwezi ubwo yarariraga umunara n'ibyo byuma byose bari kuhubakisha kandi kumanwa akahakora ikiyede ikiyede cyari 2,000 cy'ico gihe muri 2012 kubera abantu bakoraga nyine ukumva bakoranaga n'abazungu bo yaragiye arakora ukwezi kwa mbere kurarangira nta guhinguka noneho ukwa kabiri kugezemo hagati bonaraje ndabyibuka hari kuwa kane isoko ryari ryaremye nka saa 2 za mu gitondo ubwo ngiye kubona mbona umugabo arahingutse yifashe mu mifuka gutya nk'umuninja mbese aza yimereye nka gutya ubwo kubera ko afite igitwe kinini rero bari bakiyogosha kapara kurusi burana bari abana be imitwe yabo uko wayibonye imeze uko utabonye ko ari akabucura gatoya uko guriya mutwe wagubonye ku buryo hari igihe afura umutwe muno amazi ntageremo kubera rwanyagisozi mbese bo ubwo mbona arahingutse yiyogoshesheje atyo yambaye agapantaro k'agacupa yatsameze neza yambaye inkweto ya timba imwe yaguraga 2025 maze nkimubona gihinguka rero narimbyutse tishiri yatsa numva mu mutima ndishimye ndavuga ntari byishimo ntigeze mbona ubu ngiye kubibona ubwo ikintu nahise nkora
Nahise mpagarara mu muryango tukugira ngo aturuke iriya hirya wenda muguyemo n'umunsi uzi ko ntigeze muhobera buriya ntabwo nigeze muhobera cyangwa se wenda ngo tube twagendana gutya turinganiye ngo tujye nko gusura umuntu reka ndagenda kuko nkagenda kwanjye nuko ubwo rero nkigenda akagomye nko kumusanganira mbona yikatiye hehe epfo y'inzu arabirinetse kugira ngo azagere mu muryango mama we yanyuragamo ndavuga nti buriya wenda ni akantu arankinishije ngo mitansoro mutubogane mfite akarima k'igikoni nubwo nari narabyabo bana bose indaheka no gutyo ndabonaga ukuntu nsoro mutuboga nari harika gutuntu tw'utuboga nyine kugira ngo batazarwara bwaki mbona umugabo arayikatiye kwa mama we ari nka saa mbiri ze zigeze nka saa mbiri n'igice ndavuga nti buriya araza ndi kumugwamo neza muhe na kabiswi ku itama byahese ibyo wakaje ahubwo karamarira nuko ubwo yarakase akimara kugerayo nyina yari ariyo yari ari kota baricara baraganira hwihwihwihwihwihwihwihwi baraganira ndavuga risa uyu mugabo we ko atari kuza kandi ngo muhobere mbese muri njyewe numvaga ari nk'ubuzima bushasha hari ngiye nko kwinjiramo nuko ubwo aho kugira ngo wenda aze musuhuze ndabitegereza ndabibura naho njye ubwo nasoromye utuboga nadukaranze neza ngiye kwakira sheri yaje umenya hari uwo munsi ariho nendi kuvuga nti wenda avuge sheri n'izi n'umunsi umwe mbyumve buzwa na tegeza gita na sheri we anakureshya ehubwo nta sheri ntayo yandeje si igihe kingana iki kari ukwezi kumwe ari ubwo nabwo twe turi gukorana aho ngaho nungo ubwo rero nubwo byageze aho ngaho ubwo saa tatu saa yine saa tanu ubwo natetse ibyo byahiye nanze kurya ngo turasangira ubwo nahise ntuma n'umwana akamakasi ko gutemesha ishamba rya hariya hakurya muri mbwe ubwo rwumva mbese nari ndi umugore witeguye umugabo ubwo bigeze nka saa sita zuzuye mu kadomo mu rugo haba haje umuntu arasuhuza ndikiriza ubwo mba ngiye kumureba aratangira arambwira ati yewe ati mwihangane niko bigendaga mu isi turi abagenzi ntawe utazageramo mbese aca hirya no hino na hehe hose ngo abanze bakomeze ariko ntatobore icyo ashaka kuvuga ndavuga nti wenda impamvu ari kubimbwira ni uko wenda yabonye umugabo yageze hano akaba atashinze ibirenge hano yikatiye kwa nyina nuko igihe agiye gutoborera baravuze ati bari bambwiye ngo nze nkubwire ngo mama wawe amaze gupfa akimara kurimbwira nta nubwo nigeze ndira ubwo ikibazo nari mfite cyari uko umugabo yanyanze cyangwa se ari kunyanga bo ndavuga nti rero ikintu kimbabaje muri byose ni uko batumye ntaje kurwaza mama nta n'ikindi kuko mama yararembye barambwira bati ngwino urebe mama wawe mama uko abwira umuhungu ngo ntutume umugore wawe agenda ngo mbese niwe yabyaye mu bana bose wenyine noneho mama uko ashyiramo ijambo ryo kuntinyisha ngo nugenda ngarazana undi mugore aba ariko ntinyisha gutyo ubwo sinaje kurwaza mama mama yavuye mu mwuka ntari namugeraho mbese ubu agahinda karanyishe kagera aho karansya nuko ubwo nibwo byageze aho nyine ubwo yavuye mu mwuka byarangiye uwo muntu amaze kuzibika gutyo ubwo nanjye numva ndabyakiye ariko numva mu mutima hari ijambo riri kumbwira ngo komera nzabana nawe nta nubwo nari nagakizwa nkiri umukatolike nta nubwo nari nagakizwa ariko numva ijambo riri kumbwira ngo ihangane komera nzabana nawe nkumva iryo jambo riri kuza muri njyewe ndavuga nti ubwo nta kundi tuba nubwo njye nahise nsohoka kugira ngo ninjire mbwire mabukwe n'umuhungu ukuntu ibintu bigenze ubwo ntibageraho bahita bahindura indi sura mbese mbona ntubanyitayeho ubona utayise semi mbese babona mbese uburyo bamfatagamo bahise bamfatamo muri uwo mwanya nahise numva ko nta rukundo ruhari ibyo ndi kugoragoramo byose ari ubusa ariko nkumva umutima uri kumbwira ngo ihangane nzabana nawe ibyo gusa ni ryari rindimo ngo nzabana nawe ntabwo nabwiye nti rero mama amaze gupfa barampamagaye ngo mama amaze gupfa baracecaga ntagira n'umwe unsubiza kuko uri kumva nari mbarogoye muri diru bari gupanga
bonumvise batansubije rero mpita nisubirira mu nzu ubwo ikintu natekereje byabe byo nari nahishije ngo turasangira nta nubwo nakojejemo ikiyiko ngo nge nahise mba nk'umuntu badahuyemo amara ndavuga ntubu nta kundi tu ntiyanavuga ati byibuze maze iminsi ku kazi kangwa wabona n'igihumbi utegesha imodoka reka da umuntu wampaye amafaranga yitike ni umusaza witwaga Karekezi yampaye inoti ya 500 nubwo ngo kuva ahantu kuva ku mudugudu wa Mukamira kugera inaha mu Ruhengeri ku bitaro yari amafaranga 300 cyangwa 250 urikumva ko nikera ubu ni senti sa kugerayo amaze kuyampa ubwo mpita nta nubwo niriwe ndakaraba kubera n'imvura yari yaguye ubwo narambaye ndaheka mabuka mbonye amaze guheka arambira ngo ntugire umwana nsigira hano ngo ntago mpare ngo ntago mfite umwanya wo kurera abana ngo ntwabyaye ngo nde ndavuga nti umukecuru mana koko numva ndi kumwifuriza gupfa ariko navuga nti sinone mana ko ari wowe watumye aburemwa abo ni wowe wamuremye ngabeho mbese ubwo sinabitindaho cyane ndamwihorera ubwo abana bamwe ubwo kumva mukuru wanje nawe kwe dutuye mu murenge gumwe ariko tudatuye mu kagari kamwe kumva harimo nk'ibirometero habitano ubwo rero mbabwiye abana uko bakurikiranaga uriya mukuru naturumu natwe dutatu ndababwira nti rero mwebwe mugende muje kwa nyoko wanyiri ahirya mugumeyo ni nziyo ngiye nzaza kugashikira noneho ubwo uriya mukuru yaragiye arabashorera abagezayo noneho kubera ko yigaga aho hafi aravuga ati njewe ntonda gumayo ahubwo kansubire mu rugo we yaje kugaruka mu rugo agarukana iki ibiteri ibiteri urabizi ibi bira ni urukoma rw'umusururu eh bira biva mu musururu tubyita ibiteri cyangwa ibivuzo eh imitero cyane eh twita imitero eh ubwo rero nibyo yazanye avanye ho kwa mukuru wanje akarimbwe kuzuye ubwo muri ya minsi natari nakagera mu rugo nibyo byamutungaga kuko mabuke yari umubagito nta n'ikiryo nta no gukomba isafura yakuyerekera bo ubwo babana bo babiri bari kwa nyina wabo ubwo wawe ndi mpetse we naramujanye kumva nto nari kumusiga ubwo mu gihe natawukiye nyine naje kubareba umva bagaruka mu rugo nuko ubwo umugabo aba nkoza gotendo kameze nka gutyo ndavuga nti ariko mana koko ntihajya uyu ni umugabo wampaye shitani uyu ni umugabo ni igiki numva binjanye kure cyane ndavuga nti ariko mana kuki nawe udahita gutabara abantu kandi buriya imana itabara umuntu ku gihe ce urugero nto naba ndi nimero ya 2020 wowe uri nimero ya 5 ntabwo yageraho ntiguhite ingereho ni ku murongo da Yesu ni ku murongo imana inkaranga gutyo rero ubwo naraje nsanga koko mama yavuye mu mwuka ngeze hariya ku bitaro umugabo nawe akimara kubona mfashe tagisi nawe yarateze mu ruhande rwe urumva nyaraviriyemo hano ku bitaro ku hopitali we aviraho ku magare mwaje mukurikiranye eh twaje dukurikira ngo yazaga ari kunshungaho ngeze aviriyemo ku magare rero yafashe irindi gare rimumanura he hahandi yakoreraga kugira ngo akureyo wa mukobwa bapangaga ahita muzamukana rero mu nzu nuvuga ngo narahageze nsanga umugeni aramenyeye kuko nari manutse ari kuwa 4 kuwa 5 kuwa 3 ku cumweru ntahuka kuwa 1 urukumva ni iminsi ine yari iciyemo ubwo rero papa arambaza ati sinone kumugabo we ntari kumubona muri nje mpita ntekereza ngo nimubeshe ngo kubera akunda kunywa inzoga agasinda yarwanye baramufunga ati sinanyoko bwe mabukora rwaye narabarengeraga kandi nka nabakunda ariko nageregezaga no kubasetsa ariko nkabona bari kumpema mbese ntago bari nitaye kwaterese se naruguruza tumuntu akabona ngo urimo muteresa bibitewe nuko atakwiyumvamo ya ubwo murambo warashinguwe umaze gushingurwa ubwo ni kibwe igihe cyageze nyine kuwa mbere hageze ndataha ariko nabwiraga papa nti ndikumva ameze nabi mu mutima ati ni kubera urupfu rwa nyoko numva ndi kubyakira ariko byajwe mu mutima nkumva rimwe ari kumbwira wihangane wihangane ahunga kibabuze se umuntu uri kumbwira ngo nihangane ni nde nkumva nawe ndi kubona nkumva mu mutima ihangane
kandi uzakomeze wihangane. Nzakomeze nihangane si biki kandi. Ubwo rembo naje kugera mu rugo nsanga umugabo yari nyese buye araramye ari kuyagameze neza naho nje meze nk'umuhobobo. Yabaze kuva cyagiye yaza yatsapye timba n'icupa nta numurana. Reka da isuji ntagatifu. Nungo. Ubwo mubanca amazi we na nyina baransuzugura gahinda karanyica ndagenda ndananuka nshiraho na kabiri nari mfite karahagaze ubusa yaka kabiri uri kubona suka Imana yavuze iti komera kandi nzabana nawe nzanaguteraho akanyama sinzakugirira neza siyo nzanibitseho ituma meraga gutya nta yindi niyo bo ubwo rero byarakomeje umugabo ubwo iby'akazi yarabiretse we ari kwinyesebura ntagutekereza ati nazanye umugore wa mbere mfite no wa kabiri harya nzaba uwa mbere ko yananiye kumutunga ubwo nzamutungisha iki ntanzu mbese ubwo nta byo ntumbaze ngo yari afite ubwenge cyangwa se ntabwo afite ariko kuko muri make ntakerekeza ntacu ubwo none se turemera tubaho muri iyo nzu twese ariko ubwo gahinda nyine kari kunyica ndi gutekereza ni mama urapfuye koko ntubuye bayo hari ubumba ntaje kuba mu rugo nari ndagenda da cyangwa nkamujana nkabana babiri ntirera bananje mpangane n'umugabo ubwo barapfuye mba mubuze gutyo ureba gusubira mu rugo birakunanira biranga kandi ureba kwishyira mu kagozi birakunanira eh gwiyahura byo narabitekereje icyo gihe eh maze kubitekerezaho numva umutima urambwiye ngo aba bana kari umugisha wawe urabasigirane noneho mpita numva ndagarutse banavuze nti ubundi mabukwe ko yanga abana nabyaye ngo sinabyaye ngo arere abana dahereza ibiryo ndi kumwe nabo umunsi nzaba ntari kumwe nabwo azabibaha numva nisubiye numva sinkiyahuye ubwo mba ndabiretse bihagararira aho ngaho ariko nkumva ubwirije kumbwira ngo komera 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 ihangane nuko ubwo narihanganye rero umugore tumarana icumwe rumuri iyo nzu bwo wahise ujya kurarana nande wowe wararaga he ko umva cyumba kimwe cyari cyama bukwe kindi bwo aba umugeni mushyashya na n'umugabo wowe wararaga he oye muri ibyo byumba bitatu na salon nari mfite icyumba cyanje nararagamo winjira muri salon nyine uhita ukingeramo nka gutya noneho ukomeza muri corridor hari iyo ibyumba bibiri kimwe mabukwe yakiraragamo ikindi nkagitekamo n'abana bakakiraramo kuko bararaga nenzi yarega njubundi nakuze niba nari ndumuga ariko ndumugabo tunago ndumugore cyane nuvuga ngo mu mubiri wanje wose uruhande runini n'urugabo ntabwo ndi kinyabibiri ariko uruhande runini n'urugabo nuko kuko nta mirimo y'abagabo ntakora kurira inzu nakurira gukonda ibitayari byose nabikora ubwo noneho ubwo nari narafashe amatafari abiri hano abiri hano mbese ubwo impande zose zari zirimo amatafari umunani ndagenda ntema ibiti rero igiti hano ikindi hano ntambika gutya ikindi hariya hagati ngenda nteramo ibindi n'udusumari ubundi ngo bitaye ibishagari niho abana bararaga nuvuga ngo natekaga nicaye ku buriri bw'abana nukuba ntarabutekinitse s'uburiri ubwo niho byageze aho ubwo icyo cyumba nkubwiye ko ari abana no kugitekamo ikindi kiwinjiriremo no ari njyo kiraramo ikindi ari cyamabukwe umugore rero n'umugabo banyese buriraga he kubera ko nyine yakundaga umuhungu nyine yahise amutiza uburiri nasi ukunda umwana wese uko bigendaga yahise amutiza uburiri ntumbaze we ngo yararaga he bwo wari ufite ayo matsiko kambe ni karumyeho gakeya aho nyine yararaga we uvuga ngo yabuze ahantu ashyira umugeni mushyashya mama waramwimukira mama we yararaga hese icyo gihe nawe yararaga muri icyo cyumba cyanganaga gute se cyari gifite kabiri kabisa bwo buri akari karimo ni nka kabiri kuri rimwe n'igice ni utwumba tubari dutoye ukuntu mbese ku buryo iyo ufunguye urugi urury' umwanya ku buryo nta handi hantu nta n'akameza katerekwamo niko icyo gihe bubakaga utwumba tw'icyo gihe twabaga uri utwumba dutoye yego ubwo rero nyine we ahantu yararaga nukuvuga ngo hano wenda habaga igita iki cyari igitanda cy'abageni nyine ubu bararyamye ubu baba n'abageni barajyana noneho ubwo hano ni hasi nicaye ni hasi
mabuko we rero dore yabigenzaga cyangwa yicaraga hano ubwo yicaye hasi ubwo akegamira he ku gitanda abandi baryamye hehe hejuru hano hejuru ubwo rero ibindi ntubimbaze kuno byagendaga n'Imana ibizi nuko ubwo rero nje no kubibwira abantu nanze guhita mbivuga ndavuga nti byari bi byose nshobora kubwira abantu ko umugabo yaraye kuburira bwanye nari aho arongorero umugore abantu ntibabyemere nta babyemere ntahubwo reka nje nirarikira abantu baze babagwe gitumwa kuryo nimbivuga uruko unyumva uzavuga ati koko nibyo nanje narabibonye ubwo hajyari byeze nka satanu za nijoro mpera ku rugo rwa mbere nti muntu abarendate wende verine ku rwa kabiri ku rwa gatatu ku rwa kane nageze ku rwa gatanu ndagaruka nsanga uwa mbere yageze mu rugo ati none kwa tugejeje hano upfubaye iki nimwebwe mucecere gusa atagira umuntu uvuga bose baracecetse ubwo ari umudamu kase witwaga mama fisi yari SNF ukumva SNF harya uraso guhagararira abagore ubwo mu mudugudu mu mudugudu barabwiye nti rero mama fisi wowe injiramo dore ufite nitoroshi ubwo rero kubera ko nurugirwe rufite imyanya minini kugiye wahengereza nka nkagurya ukabona niba yamufumba se niba ya kwa ko nurugirwe rwubatse ariko muhagatirwa harimo imyenge migari nyine uri kuyireba ubwo mama fisi we yaragiye arahengereza gutya abona mu cyumba abantu batatu ati none arabwenge ati none kumbwiye ngo ndebe muntu nkabandi kubona abantu batatu ahubwo weho suni ku rugi urebe neza urugi yasunitse gake gake ariko kubera ko rutari rufite ahantu rufata kubera ko wa mukecuru wacunze basinziriye nawe asa nkari ubwo nje sine bwose bwo waho ari wowe wararujyamye ntago nararaga ndyamye naraga mpangayitse mbese umutima wanjye wari umeze nk'igishogoshogo nuko ubwo hasigaye akanya gato akangana nka gutya abarinjiye guca barahengereje ahengereje asanga barifumbataniye nyina nawe yasinze yegamiye nka gutya yasinziye noneho abaramukanguye ati nyirarunaka bamuvuga mu izina abarakangutse ngo ngo mbese ni mwebwe ngo muze murye ngo turi kurya y'amasani bariragaho yahise yakora ngo mwumva ngo muze murye turi kurya ngo muze muze turi kurya ngo dore amasani kandi gashizeho ibyo kera mbese niyo ntoya yarazi yari ubwo mama fisa barabaje ati si none iki cyumba nzi ko ari icyawe nkaba ndi kubona abantu baryamye ku gitanda weho wicaye hasi aba bantu ni bande ngo none ngo si w'ineza n'umugore we none si w'ineza n'umugore we umugore wahe ku wo tuza Riverina uyu mugore wundi yaturutse he nyira mabwa ahita amusubiza ngo none ngo ko yamusabye akamwima singa akaza kurara hano ni ibyo yamushubije ubwo mama fisi barambwiye ati mama fisi ni umuntu w'umugabo ahantu hari niba ari kunyumva imana izamuha umugisha none baravuze ati rero wa mugabo we byuka ava ku buriri bwa nyoko uje kwa mugore wawe mukuru ibindi turaza kubisubiramo mu gitondo arabyuka agisohoka abona hanze imbuga iruzuye yuzuye abantu icyo nabikore kwa ari kugira ngo ntazabivuga nihagira ubyumva avuga ati ntibibaho turasabye abasigi mugore abenshi bashobora kuvuga ati ntabwo aribyo ni ukubesha kandi niko amakuru yari ameze buriya ngwaye nimero z'abantu batatu twe duturanye bakubwira inkuru y'impamo nuko ubwo umuhungu abavuye mu cyumba aba yinjiye mu cyumba nararagamo ukaje kuryama ubwo umukobwa nawe yahise ahamagara iwabo arabwira ati burya wa mugabo afite umugore n'abana abayobozi baje kunyirukana mu buriri bwe turyamye mbese urukumva nawe ntabwo yagombaga kubiceceka yahise ahamagara iwabo byose arabibabwira ukuntu bigenze n'ukuntu byagenze ubwo icyaje gukurikiraho umugabo yaraje mu buriri araryama njubwa agahinda rero kari kenda kunturitsa nenda gupfa nabi nahekaga umwana nta n'amabere nagiraga noneho ngo imijishi y'umwana irafataho nkomere kandi nabyaraga ibyana binini ugasanga ahubwo bandusha ibiro amabere gari kameze nk'imigozi ya kogota umugozi wa kogota urawuzi imigozi bazikishaga inka umugozi bazikishaga inka urawuzi sinjishe se ninjisha ariko mu rundi rurimi ni kogota kuko uguru usa n'umweru yego aba ari umugozi usa n'umweru ubwo nanjye ibere ryanjye rigiye rimeze nk'iyo mugozi uko ufata uwo mugozi ukawurambika ukabona pa neza ubwo nanjye niko nari nimereye
urumva ko nari narashize yushize umubiri waho buri hose umuntu ari mfite utungutu wabaga washiramo nk'ikiro cy'ibishimbo kikajamo kandi nkaba nagenda bese nemeze nka cya kintu cy'amagufa bigaga mu mashuri yisumbuye buryo wabishiramo nyine bikajamo kandi ukagenda ntibigwe ubwo nubwo byageze aho ngo umugabo wageze mu buriri barambwiye uzi ijambo yambwiye ngo urakintesheje ngo ugomba gukina ngo mbaravuze mbonabwiye nti cyakora buriya nahoze nisekera ndumunyamurari buriya n'ibintu byose mvuga ndi guseka ku buryo n'iyo mbabaye udashobora kumenya ko mbabaye nkora ndi kwisekera tugutyo nta kundi none si mbabarengere ntese nuko uko numva ari moyata nuko ubwo mba nabaje ntigiki ngumva ngo urakintesheje ngo urakine ubwo rero ntabwo ndi umwana nahise numva ibyo avuze aho kurira narasetse naraturetse ndaseka kuko numvaga sinzi nk'ibyo avuze mu buzima bwanjye numva ndasetse ngo nshobora seka ngo uzi ngo ndi gukina ubwo ikintu nahise nkora rero ni ikihe hari agapantaro nari mfite kameze nk'agapira nahise nkambara kubitaho ingutiya ingutiya urayizi kubitaho ingutiya apanijipo kubitaho ingutiya amaze kuyikubitaho mfata igitenge ndakenyera nkenyereramo no mbese nk'umuntu ugiye ku rugamba ndapfundika neza ndakomeza maze gukomeza ubundi mfata umwana nkubita mu mugongo ndaheka n'indezo nari nzi kwibohera indezo y'ubudodo nzi ko ntabwo nari mfite nubwo yari ahari ukuba yangurira indezo umwana yavutse ni narashatse ubudodo na koroshi nibohera indezo y'ubudodo niyo nahekagamo byo kuvuga ngo bararimbaga ntabwo mbizi aka gasirimu ubuntu nkabonye kubera Imana nuko umwana nkubita mu mugongo maze kumukubita mu mugongo ubona navuga ni ngaho rero ndeba aho arahera ubwo nari nitegura urugamba nyine arongera mbese ngo kutari kuryama n'ubundi mba ndasetse ntindyame mama sinanje ndakanyogwe nibyo namusubije nti mama sinanje ndakanyogwe dore ikibuno mfite ntabashasha dore ngabariya nti naho njyewe ndisaziye n'amaganya menshi n'agahinda kenshi ubwo nyirabukwe n'umukazana bo urikumva bo bahise basubira mu cumba aramuhumuriza ati humura ndabakodeshereza inzu muraje kubamo ibiki n'ibiki byinshi umukobwa ariko urikumva yari yamaze guhamagara iwabo ubwo bigeze aho ndavuga nti rero uyu mugabo nubwo mukunda ariko ntabwo ndongera kurarana nawe numva umutima mbese uragiye urahenye neza n'urwo rupfu rwa mama nifite numva mbese byagiye nsize umuntu yigeze kutwigisha twe turi ahantu turi gusenga ubwo tuba tugeze mu mwanya w'ibyifuzo aba aravuze ati ufite icyifuzo wese apfukame tugisengere cyangwa se wenda we yisengere mu ruhande rwe noneho aba aravuze atarega mwa bantu mwe ati umugabo ufite ikibazo ntabwo ashokwaga kandi ni ikinyarwanda gisobanutse umugabo ufite ikibazo urugero nk'ubu ngubu ahita atubwira ati urugero nk'ubu ngubu mfite ideni rya banki ya miliyoni esheshatu ibyanjye babishyize ku isoko kugira ngo bazaze kubiteza cyamunara none ubwo nagira ngo birihagure umugore ngo birinduke dusanga ibyo avuze ni ukuri ubwo nibwo byabaye aho nsasa muri saro ndambura ikirago hari ibirago binini twagiraga byitwaga za ruhamba ndakirambura muri saro nararyamye sinaryamye n'ubamye kandi nkwetse nambaye na kwa kundi ndubama hari umuntu wavuga ati njye sinaryama mpetse ubwo kuba ari ukuri ubuhaza najya kubavuga mu kuntu ariko ndifashe ubwo ntiryamira gutyo n'ubamye ubwo bwarakiye mu gitondo kare kare nka saa kumi n'imwe n'igice mabukora abyuka mu kubyuka aje ubwo yaraje kuburira umuhungu we ku by'umukobwa yari ari guhamagara iwabo ari kubabwira ugasanga nje naganjitse muri saro barakomanze ngo mbe wine abarinjiye ngo mbese ntumwararanye ngo yewe ubona yewe warashatse ngo dore ngo yaraye muri saro wenyine umuhungu aramwihorera atabwo byuka vuba uje gutema ibisasa byo kubaka uruzitiro kwa sobukwe mutoya
bagiye kuza kurisha umukobwa wabo ariko kuba yarabimubwiye gutyo ntago ari byo byari biri buzane abo bantu biwabo w'umukobwa yazanye w'umugeni nuko ubwo umuhungu arabyuka uvuga ngo ico nyina nabwiraga cyose yaracyemeraga habaga ijya mbwiye nti rero asuruka idwo gucana akabyanga ariko nyina nabwira ko kanya bagira ngo yaradutunze turi abagore babiri hari nje na nyina ubwo rwo byageze aho ageze hanze arubwira ati rero umugore wawe yahoze ari guhamagara iwabo none wowe ukora ku buryo uva hano ugende ati nkurikije uko bamusubizaga ati va hano ugende uraza kuza bihoshoroye umuhungu mu by'ukuri yahise afatiraho afata n'umuhoro aramanuka bagira ngo agiye nko mu gitari akigera hepfo gatarenze nka metero eshanu wabo w'umukobwa bababaje basaze bakaze mukurangije ngegere iyo nyina yimbwa muture yangire umuntu urahangaraga dushikira umwana ari hengo tumurangize ariko ubwo nyine nyine yaramaze kumurenza yagiye ubwo baraje basanga mpagaze mu mbuga hari kare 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 ubwo ndavuga nti subundi nkoriki nta mbaraga mfite zo kuja guhinga narinzi kubaho ibirago nuko ngeze mu zabukuru ubwo nari maze gushikira guhanze ndavuga nti rero umubyizi ni uwo mu gitondo kambe ndi kwibohera ikirago ubwo barahagera ari nk'igitaro nk'abantu bageze nko mu icumi abagore abakobwa abademo bebese utareba abantu bo mu muko hepfi bahita babita abasasamigozi yego ubwo mbona batejemo bageze mu mbuga barasuhuza baratubwira ati bareka rungu muturangire ku mugabo ufite umugeni agatima kaba karanyarutse kanyarukira kuri wa mugabo wasanga bagiye kumfatura umugabo bakamwica disi kandi nje aranyangaga ariko nje nkamukunda umutima w'urukundo nawugira ariko bakanyanga kandi pe akanyaga none siko ntari umugore mubi yego wenda ashobora kuba yarabonaga gutwi guhengamye ukuntu ariko ndo umunyarwanda akazi ujuje ibyangombwa nk'abandi bose nuko ubwo byageze aho ngaho ubwo mu kubarangira iyo hirya ngo niyo ari barahageze umukecuru nawe yarari hanze barabaza bati umuhungu wawe ari hehe ngo mubaze abo bagore be bombi abantu baba bakozwe n'isoni ngo abagore be bombi abahe n'abahe ngo nyine uyu wanyu ngo nuriri kubahikira gukumbuga none si ngafite abagore babiri none si ntabwo uri kubareba ahita yigira uwadanje nyine ati ubwo barababwiye ati abo bagore be bombi babaze ngo bararaga hano mu nzu ibindi se yararongeraho ni ibi cyababwiye gutyo none ubwo umukobwa wabo barasohotse hanze bate uri umugore wa kabiri hano none ziko cyuri umugore wa kabiri hano byagenze bite ngo njye mabwo yaramwiro ninze mbe ndi hano ngazadukodeshereza ubwo bate okay ati niba ariko bimeze none ufite gahunda yo kuguma hano cyangwa ngo yango tugende ngo umugore we ni umuyobozi ngo kandi ngo ndi kubona akazi ngo yazanyica kandi pe ntacho narinda mutwara yaba imyaka 4 cyangwa 5 kitora yimarana nta kibazo sinzi ukuntu imana yanyigiriye mbese nuko ubwo cyakora n'abayobozi baba barahageze bamubaza icyifuzo cyarubwo ati njyewe nshaka kwisubirira mu rugo ntago nakomeza kuba hano ntago ari byiza guharika nanje wenda bibamparika ibintu nk'ibyo ngibyo ubwo babwira mukecuru bati noneho rero ubwo umuhungu ntawe hari yari igise yagiye babwira mukecuru bati noneho rero uyu mugore muha impamba ataye ati izi ninjye wamurongoye bati noneho wa mukobwa we ntanda ufite y'umugabo aravuga ati ntanda ye mfite bati kubera iki ntanda ufite uhamaze icumweru none si ngo twabikoze rimwe ngo kubera ko nyine twararaga ku buriri bwa mabukwe ngo kubera ko na mabukwe yararagamo ngo nyine uguru kumva ngo bikaba ukuntu tubigenze uguru kumva ko nawe yari yababangamiye mu cumba cyawe ngo umukobwa icyakora bamuhaye inoti ya 500 ibiceri 500 ubwo nibyo yakoreye uko ico cumweru cyose abantu baravuze bati sinone ko bamu abi wabo baravuze bati kuma umuhaye amafaranga 500 gusa nibwo gitike garamugezi wabo none habagore icyakora biyo ngiyo baba baranki gihe baravuga bati yari yatwaye n'umugabo utari wowe nagende na nico yacyura umugore abagiye atyo umugabo ubwo nawe yagiye atyo aje kwihisha mare iyo nka meza ne akazi yarakaretse burundu kuko yari yabonye byiza nyine amaze iya meza ne hiryo abarongi aragarutse ameza narangiye mbanavuze nti rero
ahundi igezweho ni iyi ni ukujurara munsi y'igitanda mu gihe tute twaje kwipimisha ni munsi y'igitanda pe none se ireba kwa kwezi yari yagiye n'igice baruko kwezi n'igice uteranye amezi ane yaramaziyo abaye angahe nka 5 n'igice afa 6 none ubwo njye nari nkozwe mu giti umutima ukabwira ngo ihangane komera ndi kumwe nawe nakomeza ndi ihangane ariko akigera aho ngaho ntago navuze wenda ngo ndamukumbuye turarara nawe yarabwiye nti sha munsi y'igitanda n'umujurara ntikuke ni wabo mukobwa bari kuguhiga bakubonye bakuniga cyakora remera akaje araramo biti gitanda natwe twaracyikoreye ntago ari iteramere riri ubu ngubu n'icyo twari fabrike nyine yarabwiye gifite amaguru maremare eh ntarure ukamushyiramo umusaza agakarara munsi nyine ariko byarero hafi kwa gatandatu ku cumweru nimugoroba bampamagaye mubyara wanje ariko nti rero mubyara wanje ntumugabo wanje akeneye akazi mugomba kumuha akazi atakora kahe takari ko kose yagakora ariko ubwo nokugira ngo akunda avaho batazaza bakahamusanga cinje ukuntu bari bameze n'uburakari bari bafite mbere meze yose aratambura bo ubwo karekare ko kuwa mbere umubyanje bavuze ati kuwa mbere uzamwoherezaze kuwa mbere bwarakenke caho rero ugenda saa 10 niho namutukije za ninjoro ntibyo ukugenda uje mu ruhengeri yasasa migozi batagusanga hano eh ntiyawunde nuhagera mbese ubwo muhi inama zishoboka zose ntiyambere ugomba kuhagera ukitonda ibintu byo kuja mu bagore ubishire ku ruhande umenye ngo ufite abana ugomba kubakorera icyambere urabona ntanzu tugira tugomba kubaka nk'abandi tukagira inzu yacu ugende ufite ubwenge ibyo wajagamo ubishire ku ruhande impamvu urabishira ku ruhande ni iyi manza ariko akore w'abanyakazi keza ukabakavuye kubera igitsina nk'ikira gitsina rero gishobora kuba cyaguteye n'umwako hari igihe uzagera ku kindi none cyo kikumagira burundu ugende upfe uhera hwera nuko nabimubwiye nti ngaho ugende amahoro meza mugabo wanje ntiyasubiza ngo yego aragenda wumva ntazongera gusubira inyuma yaragiye akazara gakora ukwezi kwa mbere kurarangira ukwezi kwa kabiri kugiye nko gushira mu mutima numva harambye ari kura mugabo uri ku kazi kandi akabatohereza n'igiceri bimeze bite numva umutima urambwiye ngo nimanuke nzi naha ngaha kandi kuviyo nari ntuye kugera kuri kaburimbo yari amasaha abiri ni kure muri ruriherera abandi hiryo muntu uza mugiye hejuru kuri hano bita zakira imbogo handi harwaniraga indege nyine mu kumva nyine ni mu byihebe gusa ndamanuka ngera kuri kaburimbo cyaje nategesheje 200 kuva ku mudugudu wa Mukamira kugera hano mu mugi neza ntubungiye ku mugwa gitumo menye impamvu atohereza n'igiceri ariko umutima ukambwira ubundi usanzwe wirwariza komeza wirwarize nzabana nawe kagasi uyu muntu umvugira mu mutima mbwira ibi bintu koko abandi bagore bagendana n'abagabo babo bakaje gusurana mu miryango nkaho n'umugabo aguri umugore igitenge ntanika risonjeri yangurira ntebe ntago ari byo banamanutse nayo ntihagera rero twabaza ameza ngahe nari nitonze amezwe tubare ko agiye kuba nk'arindwi hafi 8 noneho byibuze namanutse ndi kuva nti maze gucururuka muri njyewe ho gahunda ndaza tuzicishijemo akimbona rero yahise ndeba agira iseseme aba nkubonye ikinyamushongo si sinzi ikintu gitera iseseme icyari cyo njye buriya ntani gusa nta n'ikintu kintera iseseme kubera ko n'umwana namupfunishaga amazu umunwa wanje kuko umwana aba yashongesheje ibinwira hano nakubitaga umunwa nkabikurura ngacira burumva rero nta kintu cyapfa kuntera iseseme n'isinzi yo caba giturutse arandiba bona mbese ashaka nko kundukaho muri njye numva ndavuze ariko sinone uyu mugabo nari njye noneho mwishimiye mukumbuye kunamusabiye akazi bwa mbere kakamunanira nkaba narongeye kumusabira kandi akaba ari kundeba nabi uyu mugabo bite bimeze bitera none njye mvuze ngo ngiye kuyongoza ngo ngiye kumuhobera mbona arakwepye aciye hano numva ndababaye ntibijya gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba ko bo aba ntaye aho ngaho yari gukorera arigenderaje kuyinywera bigi saa 12 saa moya atari yahagera ubwo noneho nyiri ibikorwa mu byara wanje yabarahageze arahansanga ati yarabwenge kuri hano
Arabwenge ni izina rya kera cyane. Arabwenge ko uri hano naje kureba umugabo kahembwa ngamba amafaranga. Ati burigenda muhembaga. Ati naje bone naramuhembye muhandi 140 akakuzanira gurira abana imyenda usirimo kuba nk'abandi. Ntawe nigeze mbona niyo mpamvu manutse nje kureba icyabiteye. Noneho ubwo igihe yazaririje iyo hirya turi kuganira abaraje ati niko kuki umugore waza kukureba ukamukwepa ntumuhe n'amafaranga. Uzukuntu nari meze icyo gihe umugani gw'ibyo yari ari kuvuga byose nasangaga ari ukuri kuko ukuntu nari meze icyo gihe ntabwo wanyweraho n'amazi. Nuko ubwo abanujije ngo ndakora ngo nkoresha amaboko ngo ukampa amafaranga ngo nawe ukoresha amaboko y'ijuru amuhemba muha amafaranga. Ubwo kandi ubwo yabaga avuze arangije nta magambo menshi yageraga ni ijambo rimwe ku buryo niwe umunsi muramutse muhuye avuga ati ura ntamuguyeho ntahandi nawe ariko shitani maribaye. Nuko ubwo umubyara wanjye baravuze ati rero nje ntacu nakumarira icyakora icyo nakubwira cyo umugabo wawe kwa gataratu nzongera muhembe uzaze ayaguha y'uwo munsi tumanze umubaze niba byemeye ntazaziruza ngazazi. Ubwo urukumva ko bwari bumaze kwira hari musaza wanjye wari utuye nahangaha nja kurara ariko nanga kumubwira iki gahunda z'urugo zanje zose kuko musanga barambwira bati kuki usanze umukozi wo mu rugo mbagira abasazi. Ubwo nanje niyo mpamvu nakomezaga kubika mu mutima bikanabyiganiramo ndaceceka mbyuma. Noneho ubwo cyakora muramukazi wanje n'imfura aranyakirira barangaburira ndarya. Ubwo igihe cyo gutaha cyarageze ndataha maze gutaha sinjye warose kwa gataratu noneho wundi hageze ngo bisa ngo uhagere. Ubwo sintashe n'ubundi ndisugi ubwo urumva natashe ndisugi. Ubwo kwa gatatu habarongi harageze rero ndagaruka nyamara kuhagera none unasanze yariye karungu umve ngo karungu sinzi niba wumva icyo kinyarwanda icyari cyo yarakaye mu burakari budasanzwe kandi ubwo yaramaze guhembwa kuko n'abakozi ntore bari gataha bose ntore bakarangiza guhembwa. Nkubwo mbaravuga nti shiri bitese ahita ndeba kugutya sibasu uyu mugabo ko ari kundeba nisesemi koko mana yanje koko harya mana uraha abantu haba nisika ari weho wakagombye gushigikira ingo wagiye he urahari ntuhaba. Nkubwo mbaravuga ese none bimeze bite ngo hari gahunda simfitanye nawe wahita yigendera aja kumva. Ubwo agiye kwinywera ubwo ndakomeza nicara aho ngaho nk'umuhobobo. Ubwo rero mubyara wanjye barahageze n'ubundi acyo kureba ko bamaze kwanura n'ibikoresho. Ubwo barabwira ati sika harya wagarutse nk'inkino uyu munsi nagarutse. Arambwira ati si none muravuganye ntirekaga andebanye iseseme ntingiye no kwicara mu kazi wenda ni kugira ngaransanga abo ntiyanyerekana inyinyi. Ati rero kanze nkugira inama ati ntabyo nakubwira byinshi ahubwo uri umuntu mukuru kandi uzi n'ubwenge ariko nkumva hari ahantu ashaka kugwisha nkumva nahahagara nkavuga nti ntago yakongera kubisubiramo nshingiye ahantu yari ari n'icyatumye abari hano uyu munsi nkumva namushokera kumbi yageze inaha ngaha arazukura ibiraya bibyibushe ibinanutse ibi mbese ingeri zose azigeramo ariko ntabizi njye nkumva nta n'ubwo ari ibyo mbese. Ubwo rero byageze aho umugabo arambwira ati ariko ubundi harya ni iki gituma uhora unyirukanka inyuma ariko wibagiza ko twabyaranye dufitanye abana kurahise kuba dufitanye abana ibyo bivuze iki ngo ndavuze ngo n'uyu munsi ntukongere kungeremba impande kandi umuntu uzakubaza ngo mbese ngo uri umugore wanjye uzavuga ko utari umugore wanjye ubwo uri kumva kugera aho avuga gutyo habyo rero amaze kwigereramo nanjye ni ukuntu nari meze rata ameze nk'umuhobobo nawe umugore w'ibiro 38 ufite ibere rimeze nk'umushumi ntago wamwiteza utagira n'ikibuno kandi ari abasobanuzi. Nuko ubwo amaze kunca amazi gutyo umubyara wanjye ati inama ndi kuguha niye weho genda mu rugo uzane isahani imwe igikombe niba mufite n'ikirago muraragaho ukizane n'abantu bashorere muze hano nimumara kuhagera rero wenda birabyo kuvuga ngo ashobora turashidiganya ko ashobora kubaja mu ndaya
niba aje mu nda wenda gasitsigayo ibihumbi bibiri cyangwa igihumbi namara kukubona hafi ya ntaga zaba kigiye ahubwo weho ngwino ube hafi ye ikibazo rero ni itike abankomye ibihumbi bibiri ubwo byemeze kugera saa 12 z'umugoroba ankubita ibihumbi bibiri ubwo rwumva ibihumbi bibiri ku bwanje iyo mba ntafite urwo rugendo rwo kugaruka inahangaha twari kuyarya nk'icumweru ubwo bya bibiri nahise mfatamo 300 mpita ntega ndagenda ku isambu ngezeyo ubwo nagezeyo hafi saa 2 ubwo mpita ntegura utuntu twa hafi tworoshe ndavuga nti byanze bikunze ntubu none ibintu by'imikino byikuye mani n'itete birarangiye abana iryo joro ndababwira nti twagiye rero ubu nahise ngaruka ubwo naraye ndagenda ijoro nageze na nka saa 7 za nijoro cyangwa saa 6 icyo gihe imodoka zaragendaga saa ku isaha nta kibazo ndaje nino ntakibona nzanye utwo tuntu n'abana ahakubitwa n'agace n'amashanyarazi atumva rero nkubwire n'ikindi ati buriya hari ikintu utazi ati cya mbere nabanye nawe tudakwiranye umugani rwa mama ati ikindi cya kabiri ugomba kumenya ko ushaje icya gatatu nta n'abahungu igeze ubyara ati ikindi nkubwira noneho akabi kayo maze kugahaga kangeza ari ubikubwira noneho ukuntu yabivugaga nabonaga koko sesemi ari nyinshi cyane kahageze koko kagiye gusa kageze ku muntu ubwo rwo byageze aho ngaho ubwo mba ndavuze nti nta kundi bigomba kugenda ni ukwihangana ubwo icyo Imana izakora izakora icyo ngicyo ubwo ndihangane cyakora mba aho ngaho maze kuhaba ubwo nta kuvugana hafi ubwo umwaka rwanagezemo ubwo maze kubisugiye nk'imyaka hafi ibiri ubwo akaja aranserereza ntuka nteza indango ziza zinkubite n'ibiki n'ibiki ibintu byinshi akangari ariko ndakomeza ndihangana tu ubwo nibwo byarangiye Imana iramunyereka neza bye yamukweretse gute rero sasa ukuntu yamunyeretse rero hari nko kuwa hari kuwa kabiri saa 2:45 z'igitondo za nimugoroba ikinamico yari igiyemo indamutsa ikinamico numva umutima urambwiye ngo kuturyo nato batobye nateze ubwo ni imboga zirimo amamesa n'ibijumba umutima numva urambwiye ngo ningende mujane si yamaze kunyiyama ubwo mba nshyize mu gapaniye n'isahani ubwo maze kumujyanira ibiryo naragiye ngeze hahandi yakoreraga ndamubura kuri ka kazu yararagamo nasanzeho ingufuri ntabisiko hari ingufuri umutima urambwira ngo iba wica witegereze nicara ndi kumva ikinamico ku gatelefone nari mfite kitwaga niba ari karasharamye k'umweru kari kameze ukuntu kamwe kamaraga umuriro nk'iminota 20 ubwo ndicara ndavuga nti byari byose kandi cyara n'umutegereze noneho igihe araza kuzira utu turyo twanjara turya urukumva ntarakundaga umugabo wumva ni surprise ukoze akataraboneka ndavuga nti nta napfa gutera akamumeze ngo uragore ndebe ntiwe nari igihe bizageraho bigacamo bwahe ubwo ko ndi kumena intuza ku rutare nuko ubwo bigeze nka saa 3 numva umutima urambwiye hari ikimodoka cyari cyarapfiriyemo umwe yakoreraga ikintu cya gitorosi cyari cyarapfiriyemo noneho numva umutima urambwiye ngo ninterure pano gapaniye karimo ibiryo nkajane ngashyire hehe muri ya modoka kugira ngo igihe arazira mbere ko akontorore ibindi aramanza akontorore ya modoka niba harimo ibyari birimo amaradiyo n'ibiki ko babibye cyangwa se batabyibye kumbi Imana igiye kumunyerekera narakugendeye rero n'agapaniye ni radiyo ku gutwi ndagenda ngize kuri ya modoka kubera ko urugi rwari rwarapfuye rero rwaye ubwo nabaye nk'uweguye gutya nta kuvuga uko nkeneguye kano gatambaro niko n'urugi narweguye
urumva nta n'imirindi wagiraga ibiro byari nk'ibyinyo cyari byahesko ikivina bimodoka bitwara iyo nzoga byaburarirwa ko byazaga nka bahita mpungira hakurya kugira ngo rutanja umuyaga waro urumva ni nara imuhera hwere wowe yuye ubwo mukweyura gutya rero bana ngeze ku bantu magurane ndongera ndakinga ndavuga no oya kingwitse ko kumagurane Eta mvuga ni rero. Amagurane. Muri njewe, eh? Amagurane gutezo. Amagurane nyine. Eh, komeza naki. Nyine ubwiye abantu bajyamye, umuntu ubundi umuntu agira amaguru abiri. Mhm. Nunda akagira abiri. Iyo bahuye rero abara amaguru ane. Okay, bari baryanye mu modoka. Noneho nkimara kwegura gusa mbabonye. Ndongera ndakinga. Mpamvu nakinze ni iyihe rero naravuze nti ntibyabe ndi kumva mu ikinamico kuko ikinamico numvaga yari umukazana na nyirabukwe mpita numva nibyo mbonye maso ku maso mba ndagabanyije radiyo ikanongere ndebe numva umutima urambye ngo komera nzabana nawe umutima uhuru mbwira gutya uyu mutima uhuru mbwira gutya uyu mutima ibyo nibyumunye namvuga ndi mutima gurambye ngo ninseke igitwenya yanje rero nto yari yagafatana ubundi yari senye neza gutya urero ko yaragira hurira irafunga irafunga nibya bibazo byazaga bikayifunga kuko icyo gihe nta nindenda sekera nde wenda ngareba nayo nyereka ubu nyine byari bikurangira gutya bo kunchura gatatu noneho mvu mutima urambye ngo seka kandi ufungure emuryoherwe kandi ndakomeza ndaseka mbereka ko nta kibazo na gitoya mfite mbese mbereka ko nta kibazo umugabo rero azakabirinduke ngo arebe uwo muntu baderangije bwa kabiri urugiye uramutesheje akimara kubona ari njyewe rero narakomeje ndaseka komeje guseka rero aravuga ati si umuntu uri guseka ubu ndahera he ndi kumwabiza ikibuye noneho bari bafite muri icyo kizuru hari harimo utuyoga twa Musanze utuyoga twa Musanze sinzi niba mutwumvaga cyangwa se mutuzi ari agacupa gatoya gafite wenda gato cyane tuba ducupa duto cyane bakura maze inzoga zi inzagwa za. Eh, zubwo buzagwa bumeze gutyo nyine. Bwa bundi bwa make businde. Eh. Noneho mbona hari uko bari bashize umwumukizo urucimodoka. Ubwo ndi nawe rero yahise ahaguruka arambara icyo kibwa kazi bari bari kumwe naco kirabwera bwera ariko nge ndakomeza ndabasekera. Cyari cyamaraye. Ndeka ko nta nakito mbese nta n'ikibazo na kimwe mfite. Nkuko umuti warambye ngo ni nibesha ngafata ibyona nkabateye. Cyangwa se nkazana uburakari n'iki baranze ngazingira hano nuko umutima yahise umbwira ko mpitamo guseka ariko nasekaga umutima gwarahindutse umukara gwaraboze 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 noneho ubwo banda vuze ego ni munyere kuri utwo tuyaga mwashize aho ngaho n'inywere umugabo ashatse kunkubita urushinda yiramufata aramaze kuribwa nawe wari noneho kubone muzanguza gufata isabinzoga hano handi ngo kari hagasuzuguro kavaga ngo ubundi ngo ko nako abantu kaje urangende inyuma ngo ntacu mfana nango wananyihambi yo sinari gushaka ngo ndetse ngo nampashe ku ngufu ngo nta nubwo dukwiranye ngo reba ngo nico kibuno ngo kimeze ngo cy'abashoferi biki biyararondora byinshi akangarira da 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 umuti burambira ngo seka ndakomeza ndaseka noneho yandaya nayo kubera ubwoba niba arigize ngo ndarwana kandi pe ntabwo nzi kurwana si biro 38 byari gukubita wapi n'uyu munsi ubu nubwo ndi mana ateye akanyama nka mfite ibiro 50 na ntabwo narwana ubwo nibwo byageze aho nayo ibinyihere y'agacupa k'akayoga iyo ndaye yego ndahereza kandi nta nanywaga inzoga akayoga nakanywaga ngeze kwa papa ariko nsanze yakikamiye kumurugo mbese gashushe gasoma nk'agakombe ubwo bikaba birarangiye abampereje ka gacupa rero aramfungurira ndikoza ku munwa numva n'ubuki karabyoshe
ndakagutomera nkaruhayo nkanze bigahunda musanze iyo nzo gukwimeze ngo kukamaze vuba kire ni fitiye ni cyakane munyihere nakandi ahara kampereje nako barapfundura nkaruhayo kandi umwe musanze byiri ngo nokuzegura gatumbi noneho umugabo aravuze ngo ariko mbese kuri kumwe nk'igitega ngo ubundi waje hano gukora iki naho yandangira akangenda kandi ngwere iri guseka yitwa kibona uyu munsi ndayibonaga irahari ndayibonaga abampereje kandi ka gatatu kubera rwari uryoherere rero nako gakubita seki ashobora gukubita seki ibyo gutekereza wenda ngo ndabatuka cyangwa sindarwana ntabyo byahise bigenda ngo mbatera urwenya ndabaganiza noneho karagenda gatsiba ibyo nabonye karabitsiba neza kandi bwari buce mfite ikiraka cyo kumesera umuntu ubwo maze kukanywa ndabaganiza we ndabasinze barishima baraseka ariko cyane cyane iyo ndaya yo yarishimye cyane kuko nubwo yabindaya kuyindi iyibonye wayitwariye umugabo yanagutema n'ipanga ukavaho bakayifunga ariko yagutema yarazi ko uyibaga n'inzembe njyewe ndituriza ndabaganiriza saa tanu mu kadomo zigeze ngo nta gutegereza ngo nasize n'abana mu rugo twari mu bukode mu kazu kangana katajagamo n'akamatora kari akazu gato cyane twishyuraga ibihumbi bitatu ukumva akazu k'ibihumbi bitatu gukora ukuntu kameze nyine ubwo uburiri bwabaga buri hano agasafuriya agasahani ni ishuri rirerire mbese naciyemo nuko ubwo nubwo byageze aho saa tanu zigeze nditahira ubwo bya bindi byose nabonye byagiye byamvuyemo kubera ko akayoga kageze mu bwonko kakabujajanga naragiye ndaryama nururutse umwana ndamuryamisha nawe nta nubwo yangoraga wabasize aho ngaho ngo nta nubwo abana banje bangoraga ngo wenda ngarara ariko nka mu mabere ko kugafata kukonka kwabaga nko gufata nka gutya karara kukonka hari kuvamo ikizi kakabwo nawe niko nawe yararaga ariko nka nyine nta nzi ko nta n'igikoma nabonaga wenda ngo ngire igituza reka utwo dushumike twimereye gutyo ubwo bigeze aho ndaryama uko nakaryamye nsinzirira uko nagiye gukanguka nkanguka saa tanu z'amanywa ubwo iyo ba undi wo gupfa mba narapfuye bikarangiye ariko nagize ubwenge bwo gukinga kandi n'abana bari buce bari kuja ku ishuri bambaraga ibirenge kandi se ari gukora afite akazi ubwo nkanguka saa tanu mu kureba muri kaga telefone kanjye nako nsanga umuriro gwashizemo kera ubwo gwashizemo nta na gake karimo ubwo igihe mbajije umuntu izarambwira ati ni saa tanu n'igice nibuka ko nari ndaje gukora ikiraka ndavuga si ko nari ndaje gukora ikiraka abana noneho barabyiki ubwo naravuze nibyo byose ntabwo ndirirwa hano mu rugo ahubwo none ikintu nicaye nk'iminota itarenze nk'icumi mba nkuru kureba filime y'ibyo nabonye byose maze kubireba ubwo nkaburongera bunsubiza inyuma mu buzima natangiranye nawe buraza byose ndabibona ndi kubikurura byose biraza kugeza uwo munsi izo saha numva no kuba ndiho ntago nakagombye kuba nkiriho nshingiye ku byo yankoreraga byose n'ibyo mbonye ankore numva ntakagombye no kuba ndiho usibye kubaburira ku isi y'Imana none ngo umutima uburambwiye rero ngo nimpamagare mu rugo mbibabwire ndi umutima ngo ceceka ndaceceka ndyumaho buri iyo mibabaro yose mu rugo ntabwo bari babizi maze kuryumaho ndatuza cyakora umutima urambwira ngo manuka ku muhanda nturabura ikiraka nubura n'ikiraka wenda uratasha n'udukwi uraza utwikoreye ubwo rero ngitirimuka kuko aka kari akana gatoya ka bucura bwanje kariya karyamye hariya hasi mbese ubwo kubyumva ni uruvunganzoka twaraga ku buriri bumwe noneho ubwo kari gatangiye kugira nk'umwaka n'ukwezi cyangwa amezi abiri kubera n'imibabaro rero nabwo bwagendaga kare bwari buze kugenda iyo wasanga buri guhima ari bwatubwara buri kugenda bungana gutya noneho ubwo musigira hari kwa gatandatu musigira bene nyina ndavuga ni kamanuke nimbona n'udukwinda tuzana cyangwa se wenda nimbona n'ikiraka ndakizana ubwo naramanutse ngera kuri kaburimbo nkimara kuhagera ubwo nabo bakimara kubona mvuye mu rugo
hari ikigo twegeranye cyitwa ETFOP kigagamo abanyeshuri b'imyuga bakimara kubona ntirimutse rero nabo bahita baje hehe guca muri za senyenge kugira ngo binjire mu kigo baje gushaka ibyo bamenye bahageze rero basangana n'aborozi b'ingurube babijanye kare ahubwo hasigayemo iki ibishishwa by'ibijumba kumwuhati ikijumba nyine igishishwa urakizi byabishishwa rero birabishishwa rero nabyo biba ari byo kurya ingurube zo mu kigo nsanga babiyoye babizanye mu rugo ubwo nikerekana ari nkibuze nsanga bagiye barayorera mu mwenda ibishishwa bakuze barafata bakarya ibizi bikaza kumeba narahagaze nitegereza ibyo bintu barimo ndavuga ntari komana kuko uranzi ntabwo nzi harya urima nubaho ntubaho mpita nteke numva umutima urambwiye ngo ubundi si buriya umuntu muri we agiramo abantu babiri hari ukubwira ibyiza hari no kubwira ibibi mu mutima wawe nubwo ngo nahita wenda nk'imitima ibiri ngo nabyita noneho umutima umwe numva urambwiye ngo ninihangane ngo ntago ariko bizahora nakariya noneho nako gafite ibyago kari koromya kari kurya ubwo rero kumva ahantu bitumaga namase ese na yaramase numva gahinda karanyishe ariko ndavuga ntariko nta kundi nyine nuko nibwo buzima turimo kandi nkareba gusubira mu cyaro nabyo bitavamo kubera amabuko kuko nubwo tubanye nawe ndavuga nibi nabyo ntabwo byavamo ntahubwo kamondera umutwe nahanga ngo nimpfa umurambo wanjye bazawumanura baje kuwuhishingura he kwa papa ahubwo ndongera ingira kandi kabaza rwose none bano bana banje bo mama ko ntawuhari papa azabarera ko buriya abagabo barera abana buriya ni bakeye nabwo ufite impano yo kurera abana ni urera abana nuko ubwo niko byageze aho ubuzima buba buranshanze ndabwera ndebye ukuntu bari kurya ibyo bishishwa by'ibijumba agahinda karanyica hari igiti rero najyaga gutoraguraho voka icyo giti wari umwero wanjye ubwo yari imana yari impaye nkaje ndahabyukira mu gitondo ngiye gutoraguraho voka mu gitondo ku mugoroba zikaba zahiye voka tukazoromye niba nabonye ikiraka nakoreye wenda nkasegasa cyangwa igihumbi tukaguramo ibijumba ntabwo naguraga ibijumba by'ijana cyangwa ibya 200 ni ukuvuga ngo n'uyu munsi hari ugurisha ibijumba ibya 200 ni binini byo guhata hakakurikira iby'igitanu mwayeni hakurikiraho n'iby'ijana hakurikiraho n'ibya senkani njye navuga ntundagura iby'ijana cyangwa iby'igitanu ahubwo reka ngura ibya senkani ni ibiri icumi ku buryo kubigereka wenda urugero nko ku bishyimbo nukuyora ntabwo ibishishwa by'ibijumba si ubwo ibyo kubijyaho byari birabananira ubwo bwa bujumba tukagurisha za voka natoraguye twaziriye nk'amezi nk'abiri cyangwa atatu zihanuka kandi nta n'undi muntu wazitoraguraga ninjye njyenyine narahazindukiraga nubwo ntahazindukira nta wundi wazitoraguraga nahagera saa sita cyangwa saa yine nasanga zari nkazitoragura tukazirya umugabo aragaramye yibereye muri za kwaje hirya iriya ubwo bigeze aho umugabo arambwira ati nkubwire n'ikindi rero nkerurire ngukurire inzira ku murima kuva uyu munsi ndakwiyamye kandi nongeye gusubira mu ijambo rivuga ngo akabikawe naragahaze mutima urambwira hatarya ubundi uri kwihambira kuki kumvisha ibyo mvuze harya ntumbwiye ngo njya kugura ibijumba ngo ndavuze ngo akabikawe naragahaze ngo kamaze kongera hano igisigaye ni ukugacira mbese muri make ngingo kandi ngo ni uko bimeze mpita mvuga ntiyo mugabo wenda urugero ahembwa 40,000 cyangwa 50,000 ku kwezi buri wamukubita 100,000 ku kwezi byagenda bite cyangwa se 200,000 byagenda bite niyo mpamvu rero muri iminsi imana ifite agahinda hari abantu yatabaye bari bababaye ibaha amafaranga kandi wenda urugero barakiye mu buzima naciyemo barangije bwa mutungo yabahaye bawukoreramo ibyaha imana ifite agahinda uyu munsi none niba ari gukorera 10,000 cyangwa 15,000 akaja muri ibyo bintu ngo urukumva ntagahinda ibyo byose biba birarangiye ibyo byose biba birabaye ariko byaje kurangira nyine bikomeje kwanga tunaratandukana ariko ntabwo twatandukanye ari uwo gusa mufatanye nawe bari benshi umufata arayivugurya nyuze none abikubwiye mbasanga mu modoka mu modoka byo ndabizi bigize ngo bicayemo bari gutwara imodoka imodoka yari yarahapfiriye niyo mpamvu uvuze ngo ni amagurane ubwo nabivuze mu bwenge ni ikinyarwanda kizimije niyo mpamvu nari natakaye ubwo nibyo bari barimo nyine
ubwo nibwo byageze aho ubuzima burancanga imana iragendira nkaranga irankaranga ndashirira maze gushirira uruhande rumwe rutarakikembuka ngo rushireho ibiranyaruye nyaruri kumbwira ko nzayikorera kandi barabihaze isugi ndi isugi ubwo rero byageze aho ngaho ndavuga ni byari byose kuva yabonye ko namubonye agiye kuyikubita agashi kahe kumbe wagira ngo urasembuye n'abari bazimu barahaguruza cyane noneho ubwo abanteje indaya ngo zizize nkubite mu rugo nuvuga ngo indaya zo mwikaritsiye yose nkazi nk'enye cyangwa eshanu kubera ko yamaraga guhembwa zikamwongoza kugira ngo azigurire inzoga ubwo yarazitereje ngo zize zinkubite ariko wateje icyasha mu by'amahirwe basanga nagiye hehe kwikorera ikiraka cyo kubagara numva bari kumpamagara ngo none ngo murwi wawe ngo hariyo runaka na runaka na runaka na runaka numva ndabaza ati bari kuvuga ngo aka twakazi ngo kameze nk'urushishiri ngo turaga tubura ngo turaga kandira ku giti indazigeraga ibikozi ibishizi by'isoni byinshi ntago nabisubiramo hari abantu bari kunkurikira harimo wenda n'abana bavuga batari uriya mugore iyo saza uruhande rumwe nuko ubwo nyuma ndarusimbutse ngeze mu rugo nsanga koko niko amakuru yari ameze numva ndarakaye muri njyewe ubwo rero bwarakiye mu gitondo manuka ku muhanda nza aho ayakoreraga none nsanga ari kumwe n'abantu babiri ndamusuhuza we sinamusuhuza noneho umwe muri bo barambwira ati kuki udashobora umugabo wawe hahangara nteze indaya ngo zize zinkubite none musuhuze ntisindi kumusuhuza ibiki nubwo yaba atari wowe wakoze iryo kosa ntiwaceceka cyangwa se bene ngo yumanganye ahita abwira ngo wari wakwica se ngo umva ngo ahubwo ngo uzagushingamo n'igiti nubwo yahise ansubiza yewe nti umutima numva urambwira ngo ibyo ndi gutarakazamo byose ni ubusa ntisaba ntacyo kuba uvuze gutyo nubwo menyekana ari weho uri wabatereje nkumva ngo uzicuza icyakuvanye kuko abashumba ngo ukazi nahiya wundi ngo zizagutoba ngo aho uzahurira nazo hose ngo zambwiye ngo zizanagukara zizagukandagira ubwo narwo urwo rubaye ruhaha rwa kangahe rw'ijana na mirongo na magana ijana na magana cyenda na cumi na kabiri ubwo agahinda karakomeza karantugonyora noneho kuri finali nza kumufatana n'indi ndaya noneho iyo ndaya bari bamufatanye nawe bamuca ibihumbi birindwi nubwo ngo indaya ziracuruzanyaga bagiye kubikorera mu rugo rw'indi ndaya iyo ndaya yindi ifite umugabo uyinjiriraga wa mugabo winjirira ya ndaya araza kuzasanga yo umugabo wanje n'indaya yindi kandi yee wanyira urugaba arishajije noneho ati ntabwo wakombye kuza mu rugo rwanje n'ibiki n'ibiki njya kutera kamwe umugore wababyumve ndati oya byihorera ngo uri kunteza rubanda tuje gusangira agacupa tubizimanganye birangirira aho ngaho yari afite ibihumbi birindwi baba bimukuyemo baza kubinywera he hafi yaho nari ntuye ku miryango yari isa nk'aho yari igeranye banyweramo naho njye naryamye nakunjije amavi ubwo sinamenye ibyabaye ubwo nk'ejo niho indaya yo mu rugo rwaje irambwira ati wari uzi ko umugabo twamuciye ibihumbi birindwi ntibyiki ngo nyine ngo yaje mu rugo ngisanga umugabo wanjye gatoto ngo umugabo wanjye gatoto yaje arahabafatira ngo ahita abacaho amafaranga ngo twari turayanywa ngo twariye na poroshete ngo mbese ngo mva bari kunkinagiraho kandi njye narari ibishishwa by'ibijumba na voka numva umujyi urayisha ndavuga ntariko rero nti ibi bihe bigomba kubaho kugira ngo igihe ntikizagera tuzavuge gukomera kw'imana ubwo nibwo byageze aho ngaho numva agahinda karanyishe ariko kakanyishe se nkagirane kandi nta kubibwira he mu muryango naryumyeho ndabibika ibyo byose biri kuba narapfundikiye nabwo ni kubibabwira ni ukuba baranyega barananseka byose ni kimwe ndatuza ndabipfundikira ndabibika noneho na kakabiri kari kandi ho weka bakaragiye udutama tuba tuvuyeho turagenda wari wabona umuntu wananutse kandi two dusigara twonyine tubezemo guca baramuraga bakavuga mfite udukapu twabayeho ngo niko meze noneho ndagenda mba nk'umusazi nyamusazi neza nk'umutwe birarangira ni ukuvuga ngo ni imana yandengeye banarasaze byo gusara
ariko uryaje mu cyangwa muri njenge komera nzabana nawe rirakomeza ikaje riraza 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 kabone basa ubwo mfite igihumuriza mu mutima wanje nikankomere nti ari cyumana buri izakora ariko nkumva ko Imana itabaho ahubwo Imana iba hari ya yindi yatabaye abisirayeli mu nyanja itukura nkumva ko yari yico gihe nyine yarangiye ico gihe uyu munsi ho ari ntayi hari ico gihe nkumva ko ntayo kuko yabihari wenda yandengera n'umunsi umwe nkumva ntayo ubwo niho byageze aho ibijanye n'ibyo kurya biraducanga umugabo nawe mbona ngenda mufashe ariho nahise mfatira umwanzuro kuvuga ngo kuvuye umunsi kugera mvuye mu mubiri ntabwo nzongera guhura nawe buriya nubwo Imana yavuga itumva mwana wanjye ndabona gwenda mugore nabwiye nimugumane n'uwawe munagurira rubanda nje ahubwo nyiza ntayo ubwo ni mbese ubwo ni kwa gahunda zimeze byaragufashije cyane umaze gufata uwo mwanzuro byagufashije iki kwihangana mbese kurushaho kwihangana no gukomera kuko navuga nti nsanzwe nirwariza nzakomeza nirwarize abana banje barere nta kundi ubwo nibwo byageze aho nyuma hashyira nk'ukwezi nta kuvugana nta gutaha reka ubwo mbese byarangiye biri gucunga n'ubundi ntiyatahaga noneho igihe kimwe numva umutima urambwiye tugere natetse ibirayi abana bari bavuye kubijumbura kujumburuza icyari cyo bari bavuye kubijumbura twari turatungana gutya turaduharura tumaze kuduharura hari ahantu nasoromaga imboga Imana yari yampaye Imana y'imboga zimejeje z'umutuku imboga tukavanga muri twa turayi twakoboye washyiramo amamesa rero rukabura uryo ubwo maravuze nti rero uru ruryo ruryoshe gutya ubwo ni umunsi mukuru ntabwo utekereza umuceri umuceri wari w'abazungu cyangwa se ibindi by'imiti y'abazungu ngo twebwe byari ibyo by'ibyo tu ubwo mba ndavuze nti rero ubwo twatetse utu turyo twiza gutya ntabwo naturya umugabo atariya si nkubwo iyo myaka yose n'ibyo byose nabonye ugomba nkubise mu gasorori ndapfundikira nshyira mu gapaniye hari ubupaniye bwitwaga bendiya bwo parasitike nkubitamo n'ikiyiko nti njyane iyo mugabo wanjye urikumva urukunda ahantu ruri bo ndaje rero ndamanutse gake gake ndi kwiyumvira agatelefone kari gatoya kakari nababwiye kitwa gakarasharamye bo ubwo none nshatse guca inzira z'igiturage numva umutima unyemeje kunyura mu nzira yagihogere inyuramo abagenzi mbese ubwo ni umuhanda numva umutima urahanyemeje pe noneho mba ndavuze mu muhanda simba ndakazi nshatse kunyura n'umutima urambwira ngo ugenda uje kunyura umuhanda wose ubwo nemera nyura umuhanda wose noneho ubwo nageze ahantu ku mucuruzi witwa Wiringiye wo muri hano muri Yawunde numva umutima urambwira ngo ninjemo ngure mitiyo nari mfite ijana kandi iryo jana nayo nari pangiye ko turaguraho umunyu wa Senkani turaguraho kumutuvuta ugomba ngezemo nshaka mitiyo ya Airtel nta MTN nageraga nakoresha Airtel icyo gihe ushaka mitiyo tingira imibare ndayimubwira maze kuyimubwira nsinzi nibaragashuka kaguye nari nkikije umwana akaba karaguye kaguye ubwo nanjye nunama ndi kugatoragura mu kugatoragura mbona ibirenge nzi mu nda y'urugi biri guhinga rino ko ndi kubona ndizira ndongera ndikaruma ndeguka none nuvu umutima wambwiye ngo hengereza mu nda y'urugi urebe hari ukuntu umuntu afungura urugi nka gutya mu nda hagasigaramo umwanya munini ubwo rero narahengereje nka gutya nsanga ari kumwe muri ndanjye none iyo ako karaya kitwaga amahoro niba kari kunyumva nakazi kako kitwaga amahoro kari gafite nka metero imwe hari na gatanu metero imwe na gatanu urikumva kari kagufi kuri njyewe mbese noneho numva umujinya uranyishe biteretse mitsingi bari kunywa ntekereza ko nta n'igikomi wanje kibagayo numva ndapfuye mpagaze noneho navuga nti ariko mana ntibi ni mitsingi uyu munsi iyo mitsingi iri kugura amafaranga 1,000,000 cyangwa 1,000,000 kumva ni cya gicupa kinini numva agahinda karanyishe noneho mba ndasohotse ngeze hanze nkura n'imwe muri za ndaya zaje kunkubita noneho imwe birambwiye turabizihiwe iki ati umugabo wawe ari hariya kwa runaka ari kumwemo n'indaya ati kandi bahageze bavuye hariya hepfo mu kiraro
kira kiraro mwambutse ntabwo ari bakacyubaka kuriye cyari igigo cyari ibyatsi cyari igihuru n'ubwo amazi yatembaga mu bisanzwe nka zira za ruhurura mbese z'ikigali mu gishanga wari wavuye mu kiraro wavuye mu kiraro nyine kukwinyeseburiramo nuko iyo ndayimaze kumbwira gutyo atariko ntuvuge ko ari njye wubikubwiye nti ntago ndabivuga ntibavuye mu kiraro mu nzoka mu ntozi mu biki n'ibiki n'ibiki ntiburi umugabo wanjye ni urwo rwego bagezemo numva umutima uramwanze nari ngezanze ndongera nsubira mu nzu ndagura ntisohoka nkubwire sheri arasohoka ariko asohokana ubwoba niba arazi wenda ngo namuterereje kumukubita woya ntanagereza nigeze mushirishamo ubukumbona gutya n'umusazi tugeze inahangaha ntabwo yankubise ariko mu cyaro warazirya gato arafasha igeze no kumuhuramo ibijigo bibiri ubuhagarariye ntaha ikenya akanyama neza ntagapfa kukoronya nuko ubwo nibwo byageze aho aba arasohotse ageze hanze mbaravuye nti bite byawe ngo ni byiza nanjye mba ndasetse nshaka ibiceri byo kujya kogoshesha abana ngo nta mafaranga mfite witeretse mitsingi nta mafaranga ufite noneho indazi kanyigera ngo ikira mu nzu gashishimure kari akagoreke mutima ukambwira ngo atanze iyo nakubwiye ko nzabana nawe wirwana noneho ubwo umujinya uranyica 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 ariko nkumva umutima uri kumbwira ngo ninseke ubwo uri kumva iyo abantu bose bahise bakikiza aho ngaho barubwiye ntisubize muhitamo avuga mu izina ntiwine nturabizi buriya kuva uyu munsi tariki 23 ukwezi kwa 12 2012 ntabwo uzongera kunsesera mu maguru noheli buragatumbwira ibe mbimubwira gutyo ni nawe ushaka wandika iyi tariki ko bitazongera kubaho ukundi ibyo ni byo uri kwivugira nizo ndabumva wowe ngo fatiwe turagushyigikira ngo kariya karaye ngo gasanzwe gatutwara n'abagabo ngo turagacucumira mu nzu umutima urambwira ngo nugire ibyo ukora hakagira ukomereka baragufunga nibagufunga bariya abana barasigara bari gucirirwa n'andi nshuro numva iryo jwi ndaryumviye njya kurwana ndetse mba mbishingutsemo ahubwo twatubyo nari mujyaniye ndavuganye n'umwana wanjye nta n'utwawe nari musigaye azirirwa ejo mpita nikatira ndizamukira abayobozi baje bashatse kubyivanga mu ngo mbese ibiki n'ibiki ndababwira nti ibyo ni ibyabo ntijibwa iryo navuze narivuze byarangiye kandi koko kuva uwo munsi kugeza uyu munsi ntabwo bishoboka ubu nawe arabizi mbese nihame ntakuka njye nashyizeho imyaka 10 irashize nuko ubwo naritahiye ngeze mu rugo kuryama se nkabishobora umwana atangiye ati ma ntaho turateka ibaze kugira ngo umwana w'umwaka n'ukwezi cyangwa ameza abiri kubura ma ntaho turateka ma teka ubwo uhita wumva nsinzi ukuntu ubaye muri wowe ubwo naryamye gatoya ariko mba ndahagurutse hari ahantu nageze bari gukura ibirayi ndabafasha n'isuka cyakora njya gutaha abantu ibirayi ndaza ntekera abana turarya ubwo buzima ubu nakomeza kwanga ubwo namurahiriye byarangiye ubwo tuba tubonye ahantu twari turi hari hatuye n'ingurube nyiri inzu yari afite ingurube arambwira ati rero uje uraza ufata ibiryo by'ingurube umpere ingurube kuko njya ntuyikure yazo uje urayazimenyera nahise numva ubonye kirakubonye n'ibiryo serebuye numva ndishimye mbese mu buzima numva ndishimye ndaseka nasekejwe n'ikisi kuko ari njye uzaje urabirya n'abara tuzaje turabirya buraserebuye ati twarariye abana banje twarishimye nshingi ukuntu bajyaga kurya ibishishwa by'ibijumba bimaze na kabiri aho babirunze ubwo ibyo biryo rero ukumva bari bageze hehe paradizo ubwo naragiye rero nkihagera yakoreraga kuri kaburimbo kuva kuri kaburimbo kugera aho nari ntuye hari nk'iminota 15 cyangwa 20 nkigerayo rero ahita nkubita ikidobo cy'ibiryo bivangavanze ibirayi ibishyimbo umuceri ibitoki ariko nyine kumwe babyoza nko mu mazi cyangwa se bakabisuka nko mu mazi nubwo byari biri mu mazi nyine ari iby'ingurube nyine byari bimeze gutyo narabihaye za ngurube se are narababyukije ntimuje kwahirira ingurube muzane ibyatsi ariho zibisandurumo mu bishyimbo byari nk'imiteja ariko
by'abaturage bakayinjiramo bakazana ibyatsi izangurube zikarya bya byatsi twe tukarya bya bicyo byazo twabiryaga guterera twamininagamo y'amazi buri bashizemo kayayingurube twayayingurube zikayasuzaho twebwe bya biryo tukabishusha tukabirya twarapfuye se ubwo niba ntagiye kuzana ibyo biryo nkaziha igiheri cya giheri rero niba wenda ingurube zirindwi zigenewe wenda ibiro 15 ya 15 nakuragamo ibiro 5 cyangwa 6 nkabijyana ku rusyo bakabibeta ubwo bagiye gukoramo indifu atari cya giheri bagakoramo indifu ya fu rero hariho sukari zitwa sukari guru uzi kubishigishamo igikoma ugakubitamo sukari guru yari porridge ubwo tubaho muri ubwo buzima turabirya ubwo ni imana yacu yari yamanutse ubwo turabirya umugabo ari guhembwa ntakuzana ifaranga reka data ubwo none ubwo byageze aho aza kudukingiranya aho hantu twituriye asanga twe turi gutekera inyuma mu gikoni ahita ashyiraho ingufuri tuje dusanga ari ingufuri ibiryo twabiririye hanze kugira ngo twinjire mu nzu nka saa tanu za nijoro noneho kugira ngo duhafungure hari umuntu watubyiriye inama aravuga ati mwebwe mugende ahantu hari sitasiyo mugure nk'aka esanse k'ijana nimuza muze gusukamo nimutaburiramo birakinguka noneho ubwo igihe ndi kumanuka mfite icyo cyifuzo cy'uko njye kugura k'ijana kandi uko rya jana ryanje ni nari panye bamuhuye n'umumama arambwira tugiye he iri joro twakingiranye twabuze urufunguzo none ngiye gushaka icyo ati tusubire mu rugo nkwereka yari afite agasuka aragenda akwiseho rimwe ingufuri irafunga tuje mu nzu turaryama umugabo yamaze icyumweru utari yamenya ngo mbese turi mu nzu cyangwa turi hanze wumve nubwo bwana ukuntu bwari bungana nk'ububeba nubwo ari ibikume byazanye amabuno ariko bwari ubuntuza nuko ubwo birangira bityo umugabo ubwo naramurahiriye namukatiye byararangiye yageze aho arongera ntegera mu nzira ashaka kunkubita ndamucika ntiyabakimbonye ka kazi yakoraga noneho ubwo yarakakiriho kandi nkaba ntambwira mubyara wanjye uko ikibazo kimeze by'ibyo wenda kakamuhagarikiyeho nabwo nimubwira akamwirukana nizanko nazaza kuntubura noneho ubwo nibwo byageze aho yarindaga haba haruzuye barambwira ati rero akazi wakoraga kararangiye ni ugutaha ukaje iwanyu ati ntabwo nje nzagenda ariko noneho kubera ukuntu uwo mubyara wanjye nawe yamukundaga arambwira ati rero kajya gushakira ahandi hantu akazi ashaka akazi ahantu ageze yagiye abandi barangije icyumweru kimwe batangiye akora ibyumweru 3 ubwo muri bya byumweru 3 bamukubise 40,000 ariko nawe aje kugenda amuha impanuro aramubwira tumva rero dore uragiye umaze imyaka hafi 2 utabana n'umugore ari zanduru none iyo ugiye uzagerayo umenye ubwenge none kujya wenda amafaranga ya mbere bazaguhemba uzahita uyoherereza umugore wawe nawe nabona utwo dufaranga umwoherereje wenda niba azafite cyangwa arimo bizamutera kwishima no kuba yanagukumbura ku buryo igihe uzatahukira uza azakwemerera uze arikiriza ntabura kwikiriza arikiriza ubwo rero yagezeyo bya byumweru 3 arabikora biba birarangiye kuko ikindi abandi bari baragitangiye barahembwa bamaze guhembwa aja gusoma agacupa ahantu asomeye agacupa rero asanga ni mu ndaya atereta indaya ifite umugabo ubwo babyumvikanaho batira mu kabare icyumba ubwo wenda ibirangwita kaguretse kambe nsotse gakeya ndaje nje kwitunganya ndaje ngiye kubwira nde umugabo waje ubwo ikimara kwinjira aho mu nzu rero umugabo wifite intuza kwaje nyine ayisakuramo igihe amaze gukuramo ya ntuza iracibye ngo none si ngo muratse byinshi mbese ariko ikikuru nuko muri kwa kwiryagagura rero undi we yamaze gukura mu kera ibyabaye rero ni ibiki urugi bahise barukomangana nabi ati mukingura abantu bari mu ubwo urikumva ko kubera yanda yari ifite gahunda yamubonyeho n'amafaranga yise ikingura umugabo wahita bamufata itayi wowe umugore w'umugabo ugute bimeze bite watangiye kumusibagura ati mumbabarire umwe ku nteza rubanda batufite angahe uraduha ngo duceceke ati rwose amafaranga mfite n'aya ngaya 39 namaze gukuraho 1,000 rwose ngaya muhenda ariko mu ndege ntiwamusigira n'iki amafaranga barayafata kugira ngo aveyo noneho
yahamagaye umubyara wanjye ati banze kumpemba bankoreshaga nabi byinshi arahimba maze gupapira tabonyoherereza itike ntahe ahita amwohereza 5,000 by'itike iyo rwumu mutarani yari yagiye gukora amwohereza 5 by'itike ubwo nawe aratega ntabwo yigeze ahagarara inaha mu mujyi oya ubwo yaraje imodoka amuvanye yimugeza muri gare mu mujyi ahita afata iyindi yihutiyeho ni wabo urumva ntagombaga kongera gutekereza kuzi wanje nayo mafaranga yose arondobeye ngarazi mbokoboko noneho ngo biravamo ya ntabwo byari kuvamo ubwo mugabo agenda gutyo ubwo nibwo yageze kwa nyina yihisha nk'ukwezi ukundi kwezi aba yagaragaye aje atangira kugenda genda hanze wamubaza kuri inaha ngaha ni naje muri konji kabwira ko aje muri konji uko kwezi kurangiye ko kubabesha gutyo birangira avuza ko njewe namwanze namwirukanye abenshi niko babwiye ngo umugore yanyanze ngo kubera ko yageze iwabo ngo yaranyanze yaranyirukanye ndizera nyina ati mwana wanje rero iturize ngiye kugurisha hano ubucuruzi bw'umugore wawe zakwifuze kandi azakugura umuhungu ati yego mama arata aragurisha mukubita inoti umuhungu aje kuzirira he iyo ruguru niba ari ngo muri butanu mwehe sinzi ukuntu bahambiriye muri butanu hari ukumva naho yagezeyo yikundira intuzi ngutiya ubwo biba birangiye urushororo barurashize ubwo nibwo yageze iwabo n'ubundi aragarutse abwira nyina ati barangibye barancucuye nyina ati ayo we ati ubwo batagufunze disi ni amahoro ubwo wabaho ngaho hashize iminsi mikeya nta mwaka wagezemo abazanye umugore azanye wa kangahe ni wabikurikiye neza kose wa gatatu azanye wa gatatu nawe yamuzana rwa rururaya bo amaze kumugeza aho ngaho cyakora muri yanzu n'undi yakuzaniye muri yanzu nari ndimo muri cha cumba noneho nje nararaga na mabuke ubwo nyine urukumva ko yagiye mu kigo cyane noneho ubwo abatinze kubyara abyara bamaranye nk'imyaka nk'ibiri cyangwa itatu cyakora mu byahindirwa babyaye umuhungu maze kubyara umuhungu wumve ko na nyirabukwe atigeze amusanga ku bitaro ngo amwishurire se w'umukobwa rero wamwishuriye umugabo reka data nta n'inyinya ni indongora nitunge niko gahunda yari imeze ubwo rero byageze aho umwana cyakora uyu munsi ndahamya ko ari mu myaka hafi 2 n'igice cyangwa 3 ndumva iyo myaka ari umwana agezemo ubu rero hashize amezi arindwi 5 batandukanye bafite undi mushya ubu rero uyu munsi turi kuvugana afite umugeni uwo mugeni afite n'uwa kangahe n'uwa kane n'uwa kane muri yanzu bakodesheje iyiruguraho bita kuri Karisimbi ngaho none mbwira niba wenda urugero narabaye mubi uwa kabiri yabaye mubi uwa gatatu yabaye mubi uwo wa kane siwe nabahaye amezi 6 kuba batakiri kumwe kandi azazana undi abo uwa gatanu impamvu ni iyi ntabwo uwo mugore azabyiha usibye ibyo kuvuga ngo uyu munsi ngo abagabo ngo barabuze n'ibiki n'ibiki abagabo ntobabuze barahari ahubwo habuze abanyamumaro abanyamumaro ni wabuze n'ubundi abagabo barahari ariko abanyamumaro ntabwo n'uyu muntu ari kubakora uyu munsi ejo rugahirimo ejo bundi ku itariki 6 z'ukwa mbere hari umugeni natahiye ubukwe kuri 30 baratandukana ntinabaherekeje banasinye no kumurenga urugo rw'amazu ibyumweru 3 mbese abanyamumaro nibo batari kuboneka turaho ngaho yenda sinshaka ko tuzagutinda cyane ubu nyuma y'ibyo byose abana uragejeje barakuze ubuzima uyu munsi wa none yenda mu gusoza tubwire imibereho mubayeho gute ubuzima ni ubuhe ese ibindi byifuzo ufite ni ibihe kugira ngo n'ubuzima bugende neza ukomeze kwiyubaka hato ejo hatazagira no kunyuzamo ijisho cyangwa se nawe n'abandi nawe bashobora kubona batekereza ko nawe uraho ngaho gusa utubwire basi uvuga ngo ubuzima uko tubayeho uyu munsi urangiye nkoraga ibiraka hari ikibiraka byo kumesa nibyo biyeta bagigenda bigiyemo nkabikora ni ukuvuga ngo njye icyo ndi mba ndi guharanira sinshaka kwiba sinshaka gusambana kugira ngo mbone amafaranga kuko nzakoresha amaboko yanjye ubwo ndagenda niba nabo nkiyaka cyo kumesa umuntu ampe 2 ubwo noneho n'ikindi kibazo mfite gisa n'ikiri kundemerera muri iyi minsi iri kuvuga ngo Imana igira icyo yakora ubu bashizeho gahunda yo kurya mu bigo mu ba primaire feeding yego
noneho twebwe kubera abana biga hano kuri bukane ku kwezi ni 5000 abana babiri rwose 10 mu kwezi batatu rwose 15 mu kwezi uwo muri secondaire we nangahe nubwatsi hawaru warufungu uwo muri secondaire shirangahe uwo muri secondaire ni 30 ku gihembwe ubwo wenda ku kwezi ni 10000 utaranya ko bya 15 ni 25 ubwo rukumva nta biba byoroshye wafuriye 100 ngahe nafuriye 2000 ubwo mba nafuriye 2000 ariko cyane cyane ikintu nkunda kwitaho ni cyo kurya cyabo wane bashaka bazige cyangwa barurere ariko kugira ngo ubone umwana ageze mu ishuri ari gusinzira ari gutaka munda ubwo ndavuga nti muri bya 2000 rero nabonye ngiye gukuraho ikiro cy'ibishimbo cya 400 hasigare 1600 ngureho no tuvuta ngureho namakara nibijumba ubu ntabwo njya kwipasa mu bintu birebire ngo ndagurange imiceri inyama ibyo ya ibijumba wende birayi niba byahendutse kandi nabwo ntabwo naje kugura za bya bindi biba bingana gutya ya bya bindi bitoya mbese ku buryo nkibirayi veni ubu nkubara wende niba dutese utrayi veni gukuba gatandatu uko turi hano uko turi abantu batandatu hano ubwo njewe na baba na bane na wawundi ndera ubwo se turi batandatu ubwo ngakora dovi gutyo mbese kugira ngo nudusabu nubwo urukumva mbese ubuzima bubari danje ako biba byoroshe noneho n'ikindi kibazo mana yanje ikibazo cyo kuba ntafite inzu buracyo kiranzengereza kubona ibyo byose bikarengaho ugashakisha ibyo byose ni inzu kuba ntafite inzu noneho nyiri inzu nawe ubwo mbese ubwo nta warubara entre parenthese ubwo ntago biba byoroshye mu buzima usibye imana yonyine ivuga itumva mwana wanje navuganye nawe kimenyeso nuko nakubwiye ngo nzaguteraho akanyama kakaba karaje icyo ni kuyishima naramvuga ngo nibyo yavuze no kubikora zabikora ibyo soma nko rikunda kumfasha riri mu gitabo cya Mose cyitwa kubara ni bice 23 umurongo wa 19 gusa uwo murongo ukunda kumfasha Imana si umuntu ngo ibeshe kandi icyo bavuze ni kugikoresha gikora mbese iri jari impumuriza rikanamfasha cyane ubwo rero icyo nabyumva nkavuga nti ariko Mana kubona kuba warampishe ababyeyi benshi wenda ntago nzi ukuntu batekereza ariko abenshi bayihuye nk'ikibazo nagize ubu babyaye nka kabiri cyangwa se bagiye mu zindi ngeso ntazi ukuntu zimeze barangirika cyane n'abana barangirika noneho icyo gihe iyo bigenze gutyo iyo ujya muri izo ngeso nk'izo ngizo n'aba bana bakuru bari kuvuga ngo mama nawe ajaga muri ibi natwe reka tubijemo ibyo rero nibyo mba ntashaka kugira ngo ubwo burere bufate ku bana banje niyo mpamvu mba navuze nti rero wenda niba nabonye 500 bakaba bafite ikibazo cy'agasabune nkagure hari ubuhari udusabune twibunduguje nka gutya dusigaye duhari tugura 100 kubera ko izi z'amakije zarahenze ubona ukigura kari agasabune k'akaziga k'ijana umuvuga ngo yiruka ugafurisha rero ukagenda kakaga ari kwikaraga mu ntoki nk'akabiye ugeziye kazashirira ariko ukameza ariko ubuzima none se wavuga ngo sindagura k'ijana ngo ndashaka kugura 2000 kubera ikiza k'ijana ko ntabwo karafura ntundi gutyo mbese ukagenda arabwenge nyine ya ngira ngo abantu badukurikiye mbere yuko dusozangira ngo bahe nimero yawe ya telefone turaza natwe kuyibahereza ariko kuyibahereze babwire n'amazina ubishoboye rwose Imana imukoreshe agire icyo gufasha ushobora kubatirega ngo n'umuhantu ubasha kubatirega ngo akazi cyangwa se kumfashe kwiga kwa amashuri y'abana cyangwa se kumushakire ikintu cyari cyose wakora kugira ngo nawe wikorere usigaye nawe uzagenda ubyikorera Imana izagenda iguha umugisha agira ngo duhe nimero ya telefone tubwire n'ikintu umva wakora ubwo ati iki kintu ndagitekereza mba numva mbonye uburyo ibintu nabikora kandi bikagira umusaruro mbese dusoze rwose abantu babona ko baguhamagara nimero yanjye ni 0789 69 02 44 amazina baruweho ni Nyirabatagatifu Everina kubera ko iryo zina Nyirabatagatifu rifite bakeya nabwo ni batoya kuri njyewe mu bantu bakuru ku
kwisi ninje ufite iryo zina ryitwa gutyo ubwo rero abandi bashobora kuba barayise abana baryumvishe kuri njewe tubwire rero niki kintu bumva wakora ukavuga ati uburyo bubonetse yena mu byonzi mu bwenge mfite mu bushobozi bw'imitekerezo mfite uyu munsi mba nubeke ikintu nagikora ubundi ikintu muri nje numva nakora rero imana yambwiye kera ko nzacuruza kandi irambwira ngo ikintu nzakoraho cyose kizambera umugisha numvaga mbonye igishoro nacuruza aya ariyo yose wahiraho nacuruza ngacuruza oya no nacuruza ibirayi hari ukuntu uje mu isoko ukagura imyaka uyiguriye ku gikombe cya muhinzi wenda ukagura nk'ibiro urugero 20 by'ibishimbo ariko wakoresheje cya gikombe kiriya gikombe rero iyo ubiguze gutyo wehe uragenda ukabijana he kubigurisha ku munzani usanzwe nubwo ngomba ndanguye ku gikombe nanjye nkaja kubiranguza hehe ku munzani kuri w'abacuruzi baza detaye ubwo rero iyo bigeze kuri wa munzani kubera cya gikombe cyangwa se bakure hiyongeragamo nk'ibiro 2 cyangwa 3 niba nje naranguye ibikombe 20 hakavamo ibiro nka 23 ku munzani ubwo urukumva ububonyemo akanyungu nyine ukuntu harabwenge katugushimire cyane kudoda narinda bizi no kudoda njewe nta murimo ntazi gukora n'amaboko kudoda ndabizi kunyonga tayari ndabizi kuki se ubyumva utabikora nabyo nabikora ariko nabyo nabikora nabyo wabikora ya nero reka tugushimire cyane ariko ikibazo cya nyuma uba wumva uracyari muto nubwo uvuga ko uri mukuru ariko mu myaka uri miliyoni muto cyane ujye utekereza ko wagira undi mugabo mu kubaka bareka gukorera ubukwe hari ibyo ntero urwenya ngo ubukwe bwanjye buranze avuga ni kabaye nkategereza nkahema bimeze bite icyo ibyo byose ntabwo nkozwe mu mbaho cyangwa ngo mbe nkozwe mu byuma nambaye amagufa nambaye inyama ni umuntu nk'abandi ariko ikibazo kiza ni kimwe gusa ikihe rero ikibazo gihari ni iki ntabwo mvuze ngo nta bantu bankundaga bahari ahubwo ndamwemereraga tugakundana hamaze namubwira amateka yanjye yose hogera ko no kumubwira nti nkunda abana wumva utazankundira abana uzajana ibyawe byabindi bavuga ngo sijana abana kwa se cyangwa mu miryango ngo uze tubane ibyo simbishaka sinshaka ko umwana wanjye azavuga ngo papa yaradutaye ngo bigeze aho ngo mama nawe yishakira undi mugabo ubwo buhamya ntabwo nshaka kugira ngo abana banjye bazigere babutangaho niba yanyemeye anyemerane n'abana banjye ibyo tukabiganiraho hashyira nk'ukwezi noneho umva umuti murambye ngo iki nacyo kizakugira nka wa wundi ngahita numva ko nawe azangira gute Ya reka tugushimire cyane tunashimira abantu badukurikiye muri iki kiganiro abantu bose aho bari tubabwire ngo Imana ikomeze kubagira neza kandi bubakire urugo rw'umugisha mu bisengere kandi abakomeretse na Imana igende ibomora turi kumwe cyane turabakunda nakagaruka mukomeze kugira ibihe byiza Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe